ikaze kuri rugimba na Talk Sport nizere ko mu meze neza mufite ibihe byiza aho muri hose ku isi. Uyu munsi ngiye kubatungura, uyu munsi ndi kumwe na Rutamu Eli Joe. Elia, bimeze bite? Nsaba cyane rugimbana, wa rugimbana. Urahura komeye. Seul. Bavuga gute mwaramutse mu gikorea? Baravuga ngo anyawa seyo. Kona kubeshe. Cyane nuko nguko. Ngomba kubyemera nase ko ntabizi. Ariko se nta muntu urahura nawe umukorea ngo muganire ho gatoyera. Cya nahuye nabo. Ariko nabo nyine nta byinshi. Iyo wabwiye ngo turuka muri Afrika nabo batangira kubaza ibibazo byo muri Afrika kurusha. Warabibonye? Kugira iby'iwabo. Warabibonye? Yakoze n'abana beza. N'abana beza cyane. Abakoreya n'abana beza sana. Buriya abakoreya b'Abayapani, aba bantu bafite imibereho, kwanza bafite ikintu cy'ikinyabupfura. Njye n'inzi ko ari Abanyarwanda twenye n'Abanyarwanda n'Abarundi tukigira, ariko naje gusanga tugihuriyeho nabo. Bafite ubumuntu, bafite ikinyabupfura, barubaha, n'abantu bafite imyitwarire myiza cyane. Ngira ngo urabibonye cyane. N'abana beza. Actually hari umwe wanambwiye yuko nindamukanje muri Korea ngo papa we ntuzancumbikira. Babikunda ko akunda kwakira abashyitsi. Bakunda kwakira abashyitsi. Ubu rero ntabwo urabona cyeri muri Korea? Aca ntubizi ko ntajya. Bafite abakobwa beza. Bafite abakobwa beza. Ariko abantu ibintu by'abanyamahanga sinjya mbyumva. Ngiye buriya values zanjye zigonga mu banyarwanda cyane. Tugomba gutaha. Udashatse kunyakirunga mwene wanjye ntabwo byavamo. Mwana wacu uvuga isogi, uzi ibintu by'imyungu n'ibintu nk'ibyo. Uzi ibintu by'inzuzi. Nzagutangariza. Okay. Bimeze bite se muri Amerika? Mwe mumeze mute? Muri Amerika ni sawa cyane. Bagiye kujya mu matora. Ibintu birakaze cyane. Gutegereza tukareba ejo bundi muri Novembre ukuntu bizaba bimeze hagati ya Trump na Madamu Kamala Harris. Ariko Trump aratsinda. Urabona ibintu byahindutse ku munota wa nyuma. Urumva yasaga nk'aho ari imbere ukuntu kuri Biden ukuntu, ariko nyuma y'uko Biden akuyemo kandidatire akaba yarayihaye Kamala Harris, ntabwo twari twamenya aho byerekeza. Reka turebe ibi biganiro mpaka bazakora ukwezi gutaha, nibwo tuzamenya aho byerekeza, cyane cyane ko biriya nabyo bikunda gutanga umurongo. Bizari amateka. Kureba uko bizagenda, kuko Kamala Harris aramutse atsinze yaba yabaye perezida wa mbere w'umugore utegetse igihugu nka Amerika. Yaba ari amateka akomeye cyane. Niho byerekeza tu. Njye mbona atari kera, kuko batangiye gukomanga abadamu, guhera kuri cya gihe cya wa mudamu. Isi irimo kugara n'ubundi, ubirebye neza ubona yuko bizarangira n'ubundi ibihugu byinshi biyoborwa n'abadamu. Urabona Tanzania bitameze neza? Tanzania bimeze neza. Reba mu Rwanda ishobora kuba ari nka 50%, niba atari 55%, abadamu niho bari muri politike kandi bimeze neza. Urumva same n'ibindi bihugu bitandukanye, ubona ko ibi bihugu by'aba western nibyo bitarimo bitanga umurongo neza. Abagabo niho basa nk'aho bakidominye muri politike, ariko bigeze gutya hagatungurana ukabona nka perezida wa Amerika abaye umutegarugori kaba kabashye, yabafunguye imiryango myinshi cyane. None se wahera hehe noneho muvuga ko mutazatora umugore mu bihugu byo muri Afurika, mu gihe igihugu cya mbere gifatwa nk'igihugu cya mbere ku isi gitegekwa n'umugore? Of course, ariko bizagorana cyane, ariko hari amahirwe. Amahirwe yo bizafungura imiryango ya benshi, hari benshi bazinjiriramo. Kuko wabonye nka bino bintu, nabonye isi sigaye driving ngo n'ibintu ejo ndo wabonye bira bintu byabaye kuri wa mugabo, wa mupolisi wigeze gufata mugabo mu itande, kuko ibyandi byose bizamura ibintu by'irondaruhu cyane, banabirwanya bigira imbaraga cyane kurushaho. Ibyabereye muri Amerika, umupolisi niga wa mwirabura bamwitaga utu wa mugabo Floyd. Floyd
binabije wabonye ko byahise bizamura ikintu noneho bituma nabirabura ubona bagize ijambo mbona abirabura muri sport batangiye kugira ijambo mbona abantu batangiye kuha amajambo ku mateleviziyo mbona hahe bagiye mu basifuzi mbona abirabura mbona batangiye kugenda bahabwa ko wahise ubona ko habaye mu n'ikintu nk'abantu bakurikiranaga nka champion abongereza cyane twese tubibona ku mateleviziyo bahise baharinga abirabura benshi ba Mika Richards bande bose bajya ku mateleviziyo kuri iyo mpindu kuri era mpondura yakira kintu so yahabaye ikintu kimpindu kukuntu kiza nibindi twahita tubona n'abandi ba president byanze bikunze America niyo berwa n'umwira urakazi cyane no numwira urakazi numudamu bizafungura n'abandi badamu bose kwisi bizaba hamahirwe araho bizahita bikunda kenshi bizaba ari ibintu byiza cyane njye nta n'ikibazo kibigira n'abanze ko nabagabo basigaye bategeka ukabona nta difference yari cyane kandi urabona ko isaha irimo kugana muri iki gihe toje niwe utarimo kuyibona neza abagore basigaye bakora ni nabo bakora cyane actually of course yeah barakora ahantu henshi n'ubwo hari abagore biteje imbere abagore barera abana abagore barakora njye natunguye cyane muri ibihugu uha usanga abagabo benshi ari imbura mukora niko nabivuga ugasanga none nk'ahantu muri Amerika byo birakabije cyane none byagira muri rwa ruhu rwacu rw'abirabura ikayisoni bameze bate abagabo bene aha ntago bajya barera abana bazi gutera inda gusa ariko niko bigenda henshi abana benshi abagore nibo batunze ngo nibo bakora nibo bavunikira abo bana abo bagabo bose so eri ngira ngo twiganire rero tuganire kuri siporo karakanyuzemo gatoya cyane mu Rwanda nabonye itangazo rya sosiyete rivuga ko abanyamahanga batazongerwa muri shampiyona mu cyiciro cya mbere bagomba kuguma ari batandatu kiriya kintu wakibonye gute umaze igihe kirekire ukurikirana umupira wo mu Rwanda siporo rukare navuga se ko maze igihe kirekire meze nk'aho ntabikurikirana cyane ariko of course iyo umuntu uri umusiporutifu w'uryo unyuzamo ukabyumvira muri media ugakurikirana ukuntu bimeze njye nari nzi ko ari ibintu byiza cyane numvaga nanjye barimo batanga propose y'uko abanyamahanga babarekura bakaba bangaye umunani cyangwa bashaka kuba umunani noneho bashaka kuba umunani mu kibuga at least abanyamahanga umunani babanza mu kibuga which byari byiza cyane ariko nanjye nabibonye gutyo bavuga yuko babyanze niyo babyanze burundu cyangwa se ari ibiganiro bigikomeza byanze bikunze isezo byo kuba byasohotse ubwo champion iratangira uyu munsi ariko umva ko aba banyiri makipe bose babishakaga njye kintu kimwe cyantunguye numvise ko amakipe yo mu Rwanda asigaye afite ni ligi yigengaho ifite ligi iyo ligi yose yemeje ko bagomba kuba umunani bo basabaga umunani none se kuki niba ligi yarabyemeje kuki babyanze bashingiye kuki niba ligi yigenga yakagombye kunyine n'ibyemezo byayo bikurikizwa ninde wabyanze ubundi ni icyo kibazo gihari urumva ok sometimes gihe hari gende ndeba nk'ibintu mu Rwanda ejo bundi nta nimenye makuru bamwe tujya dukurikirana haranyamakuru bavuga bati umupira wacu uyoborwa nande bimeze bite bihagaze bite kumva ngenda nakurikirana na Ken Seje bundi avuga muri rirarashe yaravuga ati twebwe turifuza ko nibura baba umunane ati ikifuzo cyacu bakirwanya bate wumvaga bavuga ati nitwege duhemba aya makipe n'amakipe na yacu twe dufite ikifuzo cyacu twakigezeje kuri Ferwafa bafite uburenganzira bwo kubyanga bate so ikibazo gisigaye ni inde wabyanze niba kandi baranabyanze iyo ligi ifite imbaraga iyo kwibazwaho ya niba ifata ibyemezo niba nabikonsidera burya hari uburyo ushobora no gufata n'icyemezo umuntu akacyanga ariko avuga ati oke ntabwo twemeye abantu umunani ariko twemeye barindwi cyangwa se uyu mwaka nimukomeze kuri batandatu ariko umwaka utaha dushobora kwemera abo babiri bitewe n'aho ibintu bigana ariko niba ibyo byose muri ibyo biganiro nta na kimwe twumvishije iyo ligi nayo ishobora kuba nta jambo ifite ibyo byo biranagaragaye aho ngaho ndabirebera ku mpande ebyiri ndabirebera kandi n'ikindi niyo Ferwafa abantu buri muntu wese yayibazaho nayo
kuvuga titi aba nimba amakipe n'abaperezida abayobozi bayo bose bavuga bati twe turashaka abanyamahanga umunani iyo Ferwafa ikabyanga ese iyo Ferwafa y'ubundi nayo yo irigenga undi se ibyikoze nibyo ubundi sifite uburenganzira bwo kwakanira abantu bifite icyifuzo cyabo afatwa cyane wabirenganya Ferwafa kuva kera hose ni ibibazo gusa ubundi bipira he wakoze itangazamakuru bwo gukora cyatinda kuri Ferwafa keretse n'ushaka kwiteranya n'abantu gusa bamugana Ferwafa ngiye imyaka yose namenye uko umuyobozi w'uya none bisigaye bibaho ibibazo umuyobozi wese ujyaho abantu bagasimburana ubundi bajya he bagenda bate bigenda bite kugi umva umbwire usuko kuva 2018 urebye aba president ba Ferwafa babayeho waba barukumirwa ibinshi ako sinzi mpamvu ubwo ingi bitanakunze kandi mushuti wanjye ariwe SG wa Federation Camarade ya Camarade ndamwemera umwemerereke Camarade Camarade no muno mpira Camarade no muno mpira no munyamugi urabyumva nkeka ko nk'iki kibazo cy'abanyamahanga umunani yakagombye kwa gisupportinze mu buryo bworoshye urya hari abantu baba bari mu kintu runaka ukibaza n'uburyo ibyo bintu bitakunza ahubwo bikagushobera ka Camarade ka meme yakagombye kuba ibintu yabyemeye ugomba kumuhamagaruka no mubaza ahubwo ende Camarade se uzabimbwira icyo mwagaye aya Camarade yakagombye ko yabyemeye byanga byakunda harimo ikibazo runaka ari umuntu samwe harimo akabazo kuko se niyumvise uburyo Camarade ariyo wakwanga abanyamahanga umunani ako kabazo ko hejuru nakahe rero ako niko kibazo n'ingibyo byose rero tuba tuvuga urumva Ferwafa yikoramo ibibazo buri gihe ariko birababaje kuko umupira w'iki gihe teoje ni urimo kuwubona ni umupira w'ubucuruzi urumva ntabwo twahora ntabwo igihugu cy'u Rwanda ari cyo cyahora muri siporo amateri imyaka yose urumva aho abantu bashyiraho amafaranga atagaruka kandi muri iki gihe bisigaye byoroshye cyane kumekinga amafaranga uyakuye muri siporo mu bantu batigeze bemera gukinisha abanyarwanda ndimo narabihakanye kuva day one nanababwira nti nta n'imyaka ijana ihari ku buryo muzi abantu ibyishimo ibintu byo gukinisha abanyarwanda gusa ibi bintu mubikura hehe ko nta handi ku isi mbizi ligi ikinwamo n'abanyagihugu gusa ibyo bintu biteye njye ndi mu bantu babihakanye kuva umunsi wa sinigeze mbyemera ntabwo bizi se abantu bakinisha abanyarwanda gusa bose amakipe yose akabyanda butaka oya nagara abantu bose ariko ayo ni amakipe runaka yafashe iyo gahunda ariko niba bikozwe na abandi ikindi ngo bari batatu bari batatu ntimugukinisha abanyarwanda hari izindi ni epiyara na polisi ariko weme wibuke n'ikindi ariko ikipe zari zemerewe abanyamahanga ahubwo ntabwo bari benshi ariko zari zibemerewe batatu yesi hafi ya ntabo the problem ni ingito nanone ku rundi ruhande njyewe ntabwo nemeranywe n'abantu batarimo kumvira ligi urabyumva neza kuko bakagombye kuba bakorera mu nyungu za ligi urumva za ba nyiri makipe cyane cyane ko ari amakipe bari abantu bashyira mu mafaranga urumva ni abantu birye bakimara urumva umupira wacu nta ba sponsor babamo nta baterankunga bahari yaba iyo federasiyo na minisiteri nta kintu bafasha amakipe kugira ngo abeho cyangwa se yibesheho mu buzima bwa buri munsi bisobanuye ko rero bariya abantu ba nyiri makipe bakagombye kuba bafite ijambo kugira ngo bibafashe guteza imbere amakipe yabo nabo bagire icyo bakuramo urabyumva nibyo however icyo nanone ntemera ku rundi ruhande ni ukuvuga yuko umupira wose wawufungurira ukaba abanyamahanga gusa ko wafunguye ubundi bikaba abanyamahanga gusa kubera iki umunyarwanda akagezamo kuko ashoboye ntabwo ari itegeko ryo gukinisha abanyamahanga ariko ni ukuvuga ngo nimba ufite abanyarwanda umunani bakomeye bamanure mu kibuga bambaye bakaze ubundi ushyiremo umunyarwanda unashyiremo umunyamahanga batatu cyahita kiba ikibazo gikomeye cyane ikihe byahita byongera bikagaruka bya bindi byo muri za 2007-2008 aho abantu bazanaga bakwaferi urumva bakazana abatetsi bakazana amabawunsa mpamengero cyabayeho cyane abantu bazanaga kontineri ugasanga ikipe izanye abakinnyi 20 afite ibara riryoshye
yari iryoshye ndibuka kazungu Rayon Sports yigeze kumanura kontinere ngo ni kontinere ebyiri z'abakene hariya kuri malaria kazungu nigeze kumwumva cyo gihari yakoraga kuri CFM cyo gihe kazungu clever aravuga ati tuvuye cyo gihari saa 12 z'umugoroba aravuga ngo tuvuye ngo ku myitozo ya peri kwa kundi kavuga ati yazanye umwataka witwa Garuba atarahindukira ni nk'ikamyo narasetse Rawari Garuba ari kumpira ururyoshye abantu buruzuraga stade wana niba ustarizo nyine zatumaga I think ni bibiri karindwi bibiri n'umunani yigeze kuzana umwataka igiye gukina na za Mareki Ewa nuvuye muri Kameruni ureshya na Adebayor ashobora kuba yaratahiye kurarira inshuro imwe mu mukino wose yatahiye offside imwe yonyine muri match yose ariko yaminashimishije buretse nkubwiye erega n'ubu ngubu aba batandatu bashyizeho biracyane iyo baza kubagira benshi byari kuryoha urabona ikibazo cy'umupira wacu utaza kubyitiranya n'izi ligi zateye imbere urabyumva umupira wacu niyo wavuga ngo urimo uratera imbere ukuntu ariko uracyarimo abantu bagikorera muri amaterorisme yo ku rwego rwo hejuru urabyumva neza ushobora kuvuga ngo urafunguye ngo hazamo abanyamahanga bikarangira noneho bazanye abari munsi y'abanyarwanda banahari bake kandi bakanabishyura n'amafaranga y'umurengera of course erekana byo ariko rero bina bintu nabyo bina kere ambiance none se reka mubwire none se reka ngo urugero rworoshye nakurikirana ikipe Rayon Sports umwaka ushize urabyumva mbona abantu bayinenga yuko urumva nabwo yitwaye neza banenga perezida wayo ibiki byose ariko ku rundi ruhande ni gute ikipe izana abakinnyi umunani batandatu bose akayibera flop avuye hanze reka mu bibazo bikomeye Rayon Sports yagize umwaka ushize ntabwo ari uko perezida wayo atagerageje gushaka abakinnyi ikibazo ayirona ukuntu babigenje bakazana abanyamahanga batandatu bose bakayipfira ubusa ariko Rutamo reka tugaruke no ku kintu ubundi dufite abahe bantu bafite ubushobozi bwo kugura abakinnyi b'abanyamahanga abo bantu turabafite ubundi icyo nacyo ni ikindi abantu bakeneye gusubiramo bagasuzuma ntabwo byumvikana mu mupira burya nanone flop zibaho urabyumva neza ariko zibaye nk'izi flop tubona mu ikipe ya Manchester United aho ngaho harimo probleme cyane no hanze rega biragaragara none se nka Manchester United ubwayo ntabwo abantu bahora bayibona ko ifite ikibazo yarashize urugero rwose yirirwa igura abantu bakayipfira ubusa ikagurira abantu bakayipfira ubusa none ubu ngubu yigeze ku rwego rwo guhindura abayobozi kuko ya rimwe urabona ko irimo itagenda ni gute duhora tugura abakinnyi badahamye umupira so samuel harimo ikibazo kirekire umuyobozi niyo mpamvu ubona irimo kugenda ihindura abayobozi imaze nimbaho uyu mwaka azanye abayobozi bashya gusa n'amakipe yacu akeneye kwisuzuma akareba ntabwo byumvikana uburyo ushobora kujya ku isoko ukazana abakinnyi batandatu barindwi b'abaswa bose bamwe banabasubizagayo batanakinnye n'amaci kandi barasinye amasezerano n'ubu babasubizayo bigenda bite n'ubu babasubizayo umuntu akaza agasinya amasezerano ukamusubiza hari nabo baza bakagerageza bagasubizayo none ikintu kibabaje bigakorwa mu ikipe z'abanyamupira ikipe zifite fanbase ikipe zifite abantu bazi umupira nicyo kintu kibabaje bikozwe n'ikipe irinda video y'umuntu ku giti cye urabyumva ibyo byakumvikana ariko se ni gute ikipe nka Rayon Sports ikipe nka APR usanga koko zigurirwa abakinnyi badashoboye bafite ikibazo cyo kugura nyine abo bantu babagurira nabo ni ikibazo ko ntabaho nsigaye numva abo bakinnyi banagurwa n'amafaranga menshi atabaho of course ubu iki gihe ngewe ukuntu ndi kubibona Rutamo njye ntanyuze no ku ruhande ibyo turi inshuti za benshi hariya mu Rwanda abantu benshi ariko reka nkubwire
aba abakinyi baragurwa n'itangazamakuru iyo urebye neza ibinyujijemo neza ijisho ukabireba baragurwa n'itangazamakuru kuruta uko bavuga ngo hari umwagent runaka uzu mupira tuzi twese twemeranye yuko uyu mwagent arabizi afite network muri Afrika rakaze n'abagent bahari n'abo nyine birirwa n'arabanyamakuru nyine bakaje n'abagaze n'arubwo rw'agent ariko no sipe cyera zakomeraga ruko zifite abagent bazwi abamo abantu bazi kureba impano ushobora no kuhereza ahantu bakakurebera impano barahari mu makipe kandi baba bazwi ikibazo nuko abantu bataba ku mwanya cyangwa bashyira ku ruhande kuko na kera hose izo kipe zararokitaga kandi zikazana abakinnyi beza zakoreshaga ba agent se reka n'ama agent b'iki gihe babaye komisiyoneri nabwo ugomba kwitonda ukamenya n'umu agent ukorana nawe of course aba agent benshi bari barasa niko nitangazamakuru hari ikindi kuko ba agent se niki umuntu ari wese umu agent nuko ugendaga shaka izo mapuro urabyumva neza eh ubundi ugahita ugenda nk'uko waba ushaka kumpa pasiteri none se abantu bose bari mu nsengero ubu ngubu bimiko bakaba pasiteri iyo barebye neza ubonera abapasiteri b'ukuri of course abamo bamwe abapasiteri ukabona ko ari abapasiteri koko urumva ariko harimo n'abandi bapasiteri nyine scam nkoresheje iyo terimi bitiga ko abapasiteri kandi barimitswe ntabwo ntabwo wagenda umubwira ngo we ntabwo umupasiteri arakuzanira ibimenyetso byose kubwira ati njyanemetswe n'akanaka imbere y'imbaga runaka ibiki byose akakwemeza akakwereka ko afite ibyangombwa byose bimwemerera ko umupasiteri ariko si ibyo akora ubona bijyanye koko n'umupasiteri gushaka amayisha abantu arishakira ubuzima so that's the point rero no mu mupira ntabwo umuntu kuvuga ko ari umu ejenti gusa ibyo bihagije yuko kuzana abakinnyi beza noneho usigaye numva hari ikintu abantu basigaye bavuga ukumva umukinnyi yaje bamuzanye rimwe na rimwe umuyobozi akagira impungenge akavuga ati oya mumaze kunzanira abakinnyi b'abaswa benshi urabyumva ubu noneho ngiye kuzaba mbazane bakora imyitozo ndebe mbere yuko basinyisha urabyumva umukinnyi akaza agakora warm up urumva ubundi barangiza bagahita bavuga ati ati ariko umukinnyi ngo umurebye nubwo rwose atakoze imyitozo umwanya munini ngo ariko urabona ko namara kumenyera azawuhamya bagahita bamuha amasezerano seriously none se iyo ni test koko ariko tutamureka tubanze duhera ahantu kwanza urumije kintu wubatse amakipe reka mpera aho ngaho n'ubushize nigeze no kubivugaho ndi kuvuga ngo umwe mu bantu wubatse ikipe ya Sunrise urumva ira Sunrise yaba ari abakinnyi wazanye b'abanyanigeria uyongeramo n'abari ba Sova n'abandi bose ira kipe yari ikomeye byagenze bitero kirito mu wundi mwazikoraga mute rega urabona na mbere nanjye ubwanjye ntabwo navuga ko nari so experience mu bintu byo kubaka amakipe urabyumva neza ariko nibura ngira ijisho ryo kureba abakinnyi beza urabyumva ikintu kimwe mu mupira w'amaguru uburyo ushaka kubaka ikipe ugomba gushaka abantu wizeye ukaba uzi ko nubwo rwose ari akazi ariko ugomba kwizera yuko atari buze kukubeshya ni nka business kwa makipe ntabwo bitandukanye na business iyo ushaka gukora business runaka ugomba gushaka abantu ba partners urumva ugomba gushaka abantu mukorana wizeye urabyumva kuko udafite abantu wizeye business yawe irapfa urumva iyo ari umuntu wizeye nubwo rwose yaba ashaka inyungu ariko at least ubizi neza yuko niba ari umukinnyi atizeye neza araza kubikubwira arakubwira turiya mukinnyi rwose ntabwo mwizeye urumva iyo point rero abantu benshi bari mu mupira muri iki gihe barareba inyungu kurusha uko bubaka icyizere arareba inyungu z'ako kanya wamuhaye isoko ryo kuzana abakinnyi arakuzanira abo abonye bose nibinashoboka azamura igiciro cyabo kugira ngo yikuremo komisiyo ze yigendera aya nabyo birimo kugura amakipe urabyumva nureba umupira muri Afurika imyaka myinshi yashize urabyumva neza burya abakinnyi bahiraga amakipe yo mu Rwanda nta bakinnyi baturuka mu karere ntabwo ari abakinnyi baturuka kure urabyumva abakinnyi burya bafashaga amakipe yo mu Rwanda iyo atari abakongomani ni abarundi iyo atari abarundi ni abagande urabyumva
ubare rwose success zose twagize mu mpira mu Rwanda na abakinnyi baturuka hiri iyo ngiye muri za West Africa n'abanimbarwa baje mu Rwanda bakaba successful ni bake cyane ubu ngo twagize ikibazo gikomeye cyane isoko rya Congo ubugirisa nkaho naryo ryakoze iki itagi producing impano umpira wo muri Congo asubiye inyuma nta mpano zigiturukayo niba ari ibibazo by'intambara simbizi urumva cyangwa se wasanga na football yaho nayo hari uburyo itayobowe neza yanasubiye inyuma kuva Moise Katumbi ngiye mbona agiye mu bintu bya politique cyane buri gisa nkaho isubiye inyuma football yaho amakipe menshi yasubiye inyuma urumva zira kipe amakipe mu Rwanda akuragamo abakinnyi urumva zasubiye inyuma izo za Bukavu dawa ntabwo zigihamye umupira izo za Virunga ubundi kera izi za Marine zarokwitaga muri Virunga na Bukavu dawa da ni Virunga Bukavu dawa ya indi kipe iyi bayita gute itera ngo nkiro ni na Kabasha goma hari Kabasha hari Virunga izo kipe byiri nizo zagaburiraga Intensel na nani na Marine urumva hano hirya hari za Bukavu dawa hari za ki urumva nta nubwo abantu bagiraga na Kinshasa cyabaga ari igitangaza kugira ngo uzumve hari ikipe mu Rwanda ro Chris umukinyi kuva Kinshasa baba kuragano hirya za uvira za na za bomba ayo makipe yaraviteye mu Burundi naho abakinnyi baturukaga yo ubona yuko championnat nayo yasubiye inyuma ntigira abakinnyi beza kenshi ikipe mu Rwanda aragenda gukarukirita umukinnyi kuyo muri za Vitaro Interstar urumva akaza mu Rwanda akaba umukinnyi ukomeye cyane izo kipe ntizikibaho izo kipe zari zifite amikoro zifite imbaraga zibarizwa muri kapitali ureba n'umupira w'u Burundi sigaye wumva ngo ikipe yo mu cyaro ngo niyo yasohokeye u Burundi muri Champions League gusa umwana wo mu cyaro koko azaza mu Rwanda umupira uhamye urumva nabo nta bakinnyi beza bakigira urumva Uganda stem nabo nta bakinnyi beza bakibayo cyane kera wasangaga za express zifite abakinnyi beza za sports club vira zifite abakinnyi beza urumva ni kiriza ariko za ura zikomeje kcca ikomeje nazo zirimo zira struggling champion ya Uganda se yo ni yihe ubu ngubu yarashize mu minsi ishize yari Vipers ahana amakipe mu Rwanda ageragezaga gukura abakinnyi hose yasa nkaho football yaho nta local talents bagifite zifatika niba urimo kubibona neza urumva noneho nizihari ziba zihenze cyane ibindi bihugu bahita bazitwara Ethiopia ihita ibafata abandi bakajya Afurika y'epfo abandi bakajya muri Sudan n'abandi bakajya muri Tanzania urumva icyo kintu umupira rero wowe wishakisha kenshi ni kipe zifite amafaranga zikagira umwanya wa negosiyasiyo muremure ntabwo wahangana n'ayo makipe afite amafaranga menshi afite abaterankunga bafite amakampani y'amamiliyari numvise ngo APR yashakaga Joshua Mutare naravuze ni so njyewe aho kugira ngo ibi bintu barimo rero ibi bintu by'abakomisiyoneri cyangwa se n'amakipe arimo kujya muri za West Africa it's wasting of time aho kugira ngo ujye muri za West Africa byarutwa n'uko wajya i Bugande ugashaka talent zikomeye cyane esheshatu zaguterera umupira kurusha kujya muri za Senegal na za Mali na za Cameroon I'm telling you the truth ariko rutamu nigeze no kugana n'umuntu muri Champions League amakipe ya Cameroon aperforminga na ya aheruka guperforming hari ibyo uvuga ngo urajya kumureba umukinnyi hari umunyamakuru twamenyanye igihe u Rwanda rwakinaga na Benin ndashaka kumubaza ibintu bijyanye na n'ikipe yabo n'ibintu nk'ibyo byo turaganira twaraganira narambwiye ati abakinnyi benshi narambwiye nari ku kuki champion yanyu abakinnyi banyu batagaragara arambwiye ati crise hari muri bihugu bya za Benin Togo Guinea Ghana na he hose na za Nigeria abakinnyi urabona hasigaye hari ibibuga by'imyitozo byinshi muri za Turikiya
bose basiga champion irarangira muri mukinyi wese warangiza amasezerano ahita afunga igikapu umwagenti yamutwaye agahita ajya ku kibuga muri za Turkiye gukora imyitozo kuko ni hamakipe yose muri za Scandinavia yasigaye ajya kurokirita abakinnyi nubwo ngo benshi bahita bajya muri Turkiye y'umupira ubona niye bose bahita bajya mutuzi muri Turkiye mu makampani bakajya gushaka amafaranga so ugasanga rero bakinnyi benshi bo muri Afrika nuko tarasigaye zigenda zikaburirwa irengera abantu bakavuga ati ariko izi champion kuki zidakomera ubu ngubu isoko rigezweho rwose abakinnyi abantu bari kubakura bari kujya kubibuga kubategereza mu bibuga muri Turkiye ibyo bizana bayeho ni ko no kubigeka abajimi muri za Thailand I think habaye ga marigi nkayo ngayo iyo mubiro guko abakinnyi bakagenda aba agent bakaza bose urabona nka isoko rwose ikibuga kigezweho muri Turkiye bayikoreye turunwa bakunda kwikorera ya pre-season which is good turunwa ibera hari nyamirambo ni bande harya bakunda kwikora agaciro tournament no muri nyibona agaciro tournament ni David bayingana niko na Castar aho ya harya David ariko anindi yindi tegurwa ego hari agaciro nanone igibaya nje numva ba antara batoza so yes na ba David nabo bakoze yabo yego ariko hari nabandi babanje urumva bari abagaciro bo barahari bari buri gihe ya so ibintu nkabira nibyo bakora rero no muri za Thailand na hehe urabyumva neza so hakaza abakinnyi batandukanye baturutse imihanda yose bagakora amakipe imeze nka pre-season bisanzwe amakipe akajyayo hakaba hari aba agent baturutse imihanda yose bateraniye hari iki amakipe actually numvishije buri mu agent washimye akamufata amakipe menshi muri South Africa nuko ukabona abakinnyi amakipe muri South Africa amakipe yo muri Arabu menshi baragenda bakajya muri biriya bibuga ibyo bihuga byose muri za Thailand aho ngaho muri za Turkiye zahehe so ni amakipe mu Rwanda rero yo afikanda afite amafaranga yo aracyari muri aya masoko yo kujya kwiruka muri Afrika burya nka West Africa ifite ikibazo gikomeye ku bantu babashakira abakinnyi bagomba kwitonda West Africa urabona kuva kera hose niyigaburira amakipe y'Iburayi urumva kandi byose biterwa n'uko bo buba ku mupira bihereye hasi grassroots level urabyumva yes ibyo mu Rwanda twese twananiwe hariya muri za Senegal bafite amakademi akomeye cyane muri Côte d'Ivoire bafite amakademi akomeye cyane uziko Claire Fontaine iriya mu France basigaye bavuga ngo iri Academy Generation Foot yo muri Senegal ngo iri ku rwego rumwe neza iri hafi kwegera haraboraho gatoya gusa ikegereye Claire Fontaine y'aba France so the thing is umukinnyi wese uzi guhamya umupira neza muri kara karere baba bamufashe akiri muto ya abari muri zira academy so zira academy ukuntu bigenda abakinnyi twebwe tubona bakina muri ayo makrebe yabo n'abakinnyi batari batigeze batoranywa n'amakipe yo ku mugabane w'Iburayi no first class y'abakinnyi beza nta nubwo banakandagira mu cyiciro cya mbere cya zira champions zo muri West Africa already baba bamaze kujya muri zaka baba bamaze kugera muri amakipe yo mu Faransa amakipe yo mu Bubiligi amakipe yo mu Butaliyani ubu ngubu byageze ku rwego ari amakipe y'i Burayi ubwayo yasinyanye amasezerano n'amakipe ya hehe n'ama akademi akomeye yo muri West Africa ku buryo buri talent izamutse hariya nta nubwo bategereza kujya kuyimurika i Burayi urabyumva neza za kipe bafitanye amasezerano ubwazo buri talent izamutse automatically zagiye iyo shampiyona zirangiye bayijyana hanze kugira ngo ijye gukorana imyitozo urumva naya kipe bafitanye imikoranire of course yigezeyo nta ntabwo igaruka ntabwo yagaruka nagusubira inyuma byarangiye no abakinnyi bandi baba bakiri bato cyane iyo bafite talent ihambaye ayo makipe afite mikorane nayo ahita bafata akabashyira mu makademi yabo y'Iburayi kugira ngo atangire kubikurikiranira ubwayo urumva niyo mpamvu ubona amakipe menshi yo muri za West Africa atanaperforminga neza mu mikino ya CAF Champions League kubera ko abakinnyi bayo beza bose baba bagiye Iburayi kuva bakiri abana urumva kuvuga rero uzajya kubona umukinnyi mwiza wa Africa Sport uzajya kubona umukinnyi mwiza wa Stade Malien wati
urumva nitombora kandi niyo umubonye umukinyi mwiza umuhanganye na za El Merak El Hilal nazo zifite ubushobozi bwo kugura n'umukinnyi wa miliyoni y'idolari cyane oya ayo mafaranga urayafite piramide igura umukinnyi arahiri igura umukinnyi wa miliyoni esheshatu iryo soko naryikorera natageti ingano mu karere urumva ndi APR manuka mu Burundi urebe umukinnyi number one Burundi muzane manuka i Bugande urebe abakinnyi beza i Bugande bazane nitu urawute none se kera ikipe ya APR itsinda amakipe menshi akomeye umukinnyi cumi n'umwe yari ifite na bahe harimo umukinnyi wo muri West Africa yari ifitemo ya APR yakuyemo za Zamalek muri first 11 hari umukinnyi wo muri West Africa yari ifitemo kada ni abarundi ni abanyarwanda ni abakongomani ni abagande n'umutanzaniya n'umunyakenya aho fini fata intoranyo nziza z'Ubugande Uburundi Congo uri bushobore ukabona awuhamya urabyumva neza umugore kare umuscouting kare umuzane kare yes kuko ngabo ububaza 100% buryo umuntu wo muri West Africa yakubeshye ariko ntabwo Uganda umuntu yakubeshye Ubugande hariya abantu bafite bo bene wabo bafite inshuti zanyu urumva Uburundi same ntabwo umuntu yakubeshya ku mikinyi y'Uburundi nawe ubwawe wahamagara n'inshuti yawe ikakubwira ati uwo mukinnyi arafatika cyangwa ntafatika ariko umuntu akubwira umukinnyi wa Senegal 100% yakubeshye ndetse uramwiboneye umuntu akubwira umukinnyi wa Nigeria 100% yakubeshye kandi ibintu mvuga ntabwo ari amakipe yo mu Rwanda gusa ntabwo ari amakipe yo muri Tanzania si ubona izi kipe zo muri Tanzania mvuga ngo zirakomeye izi kipe zirirwa zitakaguza amafaranga atabaho atabaho nuko zifite ababiliyoneri hariya wagira ngo amafaranga baracukura ariko njya mbyumva abantu bavuga ngo dukeneye kumera nk'ikipe za Tanzania zo ubwazo se ziyubaka gute si ugupfusha ubusa amafaranga ariko icyo kintu iyo ubuze nanjye nakigarukaho kurebye nk'izi kipe urebye buri mwaka abakinnyi birukana nabo bagura ikagura abandi iriya niyo management abantu barimo kwigiraho amakipe yo muri Tanzania Mixon wamugaruye ejo wahise umurekura uzo amafaranga babamuhaye Mixon wonyine se bose birukana ikipe yose bakagura indi nshyashya buri mwaka nanaga ari urwo rugero rwiza rwo kubaka ikipe nazo ubwazo zimeze nk'iki se nazo ubwazo zitakaguza amafaranga atabaho urumva atabaho pretty much muri make zira kipe zidafite abantu b'abiliyoni batakaguza amafaranga ameze nka charity ntago zanabaho niho zizasubira none se ubwo wagize ngo zizaguma hariya ntabwo bizagumaho kamem biriya bizarangira ibintu bidafite accountability ukumva ikipe ngo yashoye 20 billion yashoye ibi ngibi amafaranga ntabaho uretse umuterankunga ahandi hantu kuri ayo mafaranga ni he bizarangira byubatse mu kirere nabyo byubatse ku musenyi ni ibyishimo by'igihe gitoya bizarangira rwose biriya ntabwo rero umupira wakagombye kubakwa gutyo urumva umupira wakagombye abantu ariko ni nayo makipe yacu yagarutsemo Rutamu ni nabyo twanavugaga nabo bakinnyi bari kuzana n'umwaka utaha Rutamu sikwadi zizahinduka bazakeneramo abandi bazabugataba n'abaswa mwazanye amakipe arasinyisha bakinyisha mu gitondo bose bakabyuka babaye abaswa I think n'ejo numvise bavuga ku ikipe ya APR ko yakoze rekrutoma zitandukanye ariko nkumva blame barimo barayishyira ku mutoza bavuga yuko umutoza ntagakinisha ariko none ntiyabakinishije abakinnyi bashya which is very true niba ari abakinnyi bashya koko umutoza nawe yakabashyize mu kibuga niba badashoboye abantu bakabibona ariko ku rundi ruhande bikantera impungenge ubundi kera umukinnyi mwiza yaraza gukabimenya tewo cyane kera umukinnyi mwiza ntagakenera ibintu byinshi urabyumva neza yari yazanaga abantu nka ba Bokungu Njori abantu bagiye mu myitozo bakavuga ati umukinnyi uri hariya ntabaho ati ikipe ziragowe kubera imyitozo gusa yakoze umunsi umwe gusa ikipe yitwa Kiyovu yigeze kuzana umukinnyi witwa Tambwe Pakiro Diouf winga hatari fomaro kerene
Urabyumva? Yari ikaze. Eh? Yaraje yaracengaga gacenga n'ibyatsi byose byari Nyamirambo. Umwitozo we wa mbere gusa. Inkuru yari yageze malaria bavuga bati ibintu kivuyazanye ni ibintu biteye ubwoba. Umukinnyi w'ikinyi champion y'u Rwanda akava mu Rwanda ajye gukina mu Bubiligi. Direct. Urabyo mu cyiciro cya mbere. He never came back yagumye u Burundi. Urumva? Izo za mukura zari zifite ba memecite. Ba Kariuka Diodone Kariuka de bamwitaga nk'umuntu wa wing wa mukinnyi mugufi cyane wo mwataka wihuta cyane. Urumva? Ntabwo umukinnyi Boko Tarabama yaraje gusa mu myitozo yakoze imyitozo umunsi umwe ahita asubira Kongo ariko abantu bose bavuga ati hari umwata ukomeye cyane waje urumva abakinnyi amakipe arimo gusinyisha tutarumva hari umufana wirahira nanjye mfite impungenge nk'iy'umutoza afite wa mugani nk'icyo kintu uvuze ngo abakinnyi b'abahanga baraza umuntu agahita abibyumva uribuka ejo bundi simbiza na kagurishije yarakagurishije cyakagendeye ubuntu hari akanyasenegali yazanye kagufi niba ari kanote niba ari inde narabimenye bitari na ngombwa yuko njya mu bintu byinshi ariko ndamenye ko simbiza azanye umukinnyi ukomeye njya kuri televiziyo njya kumureba koko nsanga arakomeye urakabana kagufi kirukaga cyane yageze muri yanga gusa umunsi umwe abantu bose batangiye kwirahira aha ukingi cyamaze abantu bakiramo pentire mu mutwe none se abo bakinnyi baza no mu myitozo abantu batarabemera koko abo bataka bagurwa ukawumva umwataka nta n'ibitego bitanu yatsinze mu myitozo nanjye mfite impungenge urumva ibyo bintu bitame making a sense karite so n'amakipe yo mu Rwanda nubwo arimo gushaka abanyamahanga ariko nagaza n'abanyamahanga bafatika kameme urumva ibintu byo kuzana abakinnyi badashobora no gufunga baro barutwa n'abanyarwanda ariko ni nabyo twanagarutseho mu kanya twongera tunabisubiraho murabona ngo abanyarwanda ntibashoboye ariko nanone kuzana abanyamahanga urumva adashobora no kurisha benshi kuko nanone ntabwo wambwira ikintu kimwe tewe ntabwo wambwira ngo umutoza yanze gushyiramo umunyamahanga z'umupira akabanza mu mwana w'umunyarwanda byanga byakunda umutoza hari icyo yabonye mu myitozo kandi aba bazungu buriya ntabwo bagendera ku kimenyane cyangwa ku mazina bareba umuntu uperforminga mu kibuga mu myitozo urumva keretse niba bafite indi myitozo bakorera bakora abandi batabona which nabyo bijya bishoboka ariko ibyo bikora ku bantu bafite talent idasanzwe burya najyaga numva ngo abakinnyi nka ba Tevez ngo burya nta myitozo ngo iyo abandi bakora imyitozo isanzwe bo nta kintu baba bakora ariko bagera muri match ugasanga niwe urimo kwiruka ikibuga cyose kurusha abantu bose urumva ariko n'abakinnyi ba mbere ku isi dufata nk'abakinnyi number one ku isi Cristiano na Messi mu myitozo baba bamaze abantu ntabwo ujya wumva ubuhamya bwa bateri henu n'abandi ibintu Messi yakora ku myitozo ntabwo ari number one mu myitozo yakenze ikipe yose yayimaze Cristiano sema abantu bose aramwirahira ati imyitozo akora ntibaho abasimu yabo abakinnyi barimo kuza tukaba nta muntu n'umwe wirahira avuga ati noneho ibintu mbonye hariya ku kibuga cy'imyitozo onana yaje ariko uri bukabona ejo bundi niwe mukinnyi uheruka nk'uko abantu bavuga ati hari onana hari ibintu arimo gukora ntibibo kuki muri izi kipe aho zirimo gusinyisha tutarumva hari umuntu barimo kwirahira nk'uko abantu bavugaga onana nta n'umusitani n'umwe urimo bari bavuga muzima ndetse wenda kandi hari agatipe cyo kuza nabonye k'agahanga k'imoso k'akanyagana kitwa na MC nabonye gatera amapasi muri sekafu iminota mike bamuhanga wabonaga ko ari dangerous kakoraga action ziri dangerous kabisa niwe mukinnyi wenyine navuga ngo abanyarwanda mu makipe yose yaguze niwe mukinnyi wenyine narebye nabashije kwicara ndareba mubona narebye niwe mukinnyi wenyine navuga ndareba ariko apeli ntimukinnyi uri umukino wacu nuko abantu tugira aho tukanamenyana n'abakinnyi bacu buriya n'abakinnyi bacu dufite muri shampiyona mu Rwanda na gari babi baragenda bakanakina neza ariko ruta wabonye uyu mwana bahaye uyu mwana ishimwe uyu mangwende ajya muri Maroko z'umupira yateye uzi ikibazo dufite nubwo abantu babasuzugura ariko abakinnyi bo mu Rwanda bari kuri level yo hejuru urumva
problem ibaho ni nayo mpamvu nabo abanyamahanga baciriritse abantu bagenda bagatoragura baza ugasanga bashobora no kwicaza n'abanyarwanda ntabwo ari uko abanyarwanda bari hasi ahubwo abanyarwanda babuze competition gusa urumva n'amahirwe yo kujya hanze naho abakinnyi b'abanyarwanda benshi majority y'abari abakinnyi b'abanyarwanda benshi bakina iburayi bakanabanza mu kibuga of course urumva reka dufate urugero urumva nubwo njye numva abantu babidoutinga ngo uriya mukinnyi ndanamukunda cyane umukinnyi mwiza cyane uriya akina iburayi nahano muri Major League Soccer yahakina muri shampiyona y'Amerika inde uyu muwinga w'ikipe ya APR bamwita nde ndakabona nuze kiruka kubi Gilbert ra bamwita Gilbert ndakubwiza ukuri nuko ntarabufatisha ikipe nyibonye nahano muri Amerika Gilbert namuzana Gilbert ni umuhanga kandi Gilbert ageze muri Amerika yabanza mu kibuga Gilbert ni umukinnyi mwiza cyane akeneye gusa kuva mu Rwanda agahura n'abatoza bazima urabyumva akaba akajya gukina umupira nk'uwa wigize umwuga hano umuhanga urangana ariruka urabona umukipe ni umuhanga afite speed aracenga urabyumva neza wamubonye cyaje ahura na South Africa hey urabutipe akina muri shampiyona y'Amerika tibwoba uri match izi kipe za hano muri Amerika zikinamo ako nta gaciro ahabwa nyene kuko ari ikigare ya urumva nta mu agent afite araho ngaho imyaka yose ahora yongera amasezerano muri shampiyona y'Rwanda rega buri yugumye ahantu hamwe ugiraho nyine nawe itakarazi kizere ariko uriya ni umukinnyi wo ku rwego mpuzamahanga urabyumva reka nkwereke undi ibyo kuvuga ngo rero ari abanyamahanga rero ngo bamwicaza nta n'umwe amwicaza keretse aje ari umukinnyi w'igitangaza imbere y'umutoza muzima ibyo ndabikubwiza kuri naho waba ugiye umutoza muzima se uriya uriya ahubwo umukuye hariya mu Rwanda ukamujyana muri za Ghana izo kipe abantu barimo kuguramo abakinnyi yabanzamo Gilbert ni umuhanga simbona bamufasha benshi muri ashatiko toko Gilbert ni umuhanga uya ariko asoma ikipe yamwitaza aba winga bamwitaza muri Afurika ahubwo okay barahari ariko ni bake ari benshi njye natwibagirwa nuko era gusa shampiyona yacu bamagana ibyo twavuga ngo bongeramo abanyamahanga be competitive ariko bakinnyi b'abanyarwanda n'abahanga reka turebe undi muntu urumva bavuga ko uriya mutumwa mu ikipe ya APR ninde ni ruboneka hagati azo mpira mwinshi cyane very good player uya nawe yaba pro amakipe muri Scandinavia yabanza mu kibuga yajya muri Norvege akabanza mu kibuga uriya na za Finland ubeshya nyese cyenda kubwiza ukuri ubeshya se very good kabisa niba bashakira amakipe y'abafite bagende bareke kubase byo bavuga ngo abanyamahanga bazanye abo barisha benshi nta munyamahanga wo kubarisha benshi wabi njye impamvu nahise mbona ko n'abakinnyi bacu nta wa mugane tuto na bana gaciro njye narebye uyu mwana ishimwe Imana ishimwe Emmanuel uyu mangwende ajya muri Maroc muri Far Rabat bro muri Far Rabat narebaga shampiyona nkareba ukuntu umupeta kina batwara igikombe cya shampiyona yicaza abarabo agakina iminota yose 90 match ku yindi bamubura bagahangayika bro umuhanga uriya mpetera gahagiye mu ikipe Rayon Sports avuye muri APR nuko yatinze mu Rwanda uriya mpetera kagombye kuba ari professional ubu ari pro aya ndamubona uriya wagiye muri Rayon Sports avuye muri Marine yavuye muri Marine yari captain wa APR mu mpande uyu wigeze gukinana na Kiyovu Manzitsiri Ombolenga cyangwa Manzitsiri no Manzitsiri yese Manzitsiri yari Ombolenga fitina yakagombye kuba akina hanze amakipe yo hanze aya amaze igihe kirekire mu Rwanda yagombye kuba yarigendeye bavuga hariya muri iriya reka nyine bakagira bakavetera ya urumva icyo kintu ubwo harimo n'abandi bapeti benshi hari ubona yuko bakina hanze urabyumva reba nka hari nk'iki gipeti kigiye nkunda cyane yaravunitse ariko uriya mupeti tayi mfite agize umutoza umwizera niyo yamwizeraho season imwe gusa akamutyaza akamwongeramo na Gabara agakora na Jim uriya mupeto wamugurisha hanze amafaranga menshi cyane inde uriya mupeto w'ikipe ya Rayon Sports wamwita nde uriya mupeto muremure cyane ari umupeti wavunitse ejo bundi byarambabaje uriya mupeto ni nde Rudasingwa hari agapeti njye numva ngo umwana muto cyane muremure papa we ni umurejande right simbizi ku mupeti muremure muto akunda kuza aturutse kuri benshi mu ikipe ya Rayon Sports uriya mupeti taya mfite urabyumva akeneye umuntu umwongeramo ibiryo akabona n'umutoza muzima umugirira icyizere season imwe akubite nk'ibitego 10-12 Rudasingwa Prince yes Rudasingwa Prince uriya ni umwataka urumva
afite movement z'abataka ni muremure urumva arihuta akeneye kongera ibiro gusa akanabona n'umutoza akanabona n'umutoza umuyikizere agatsinda ibitego 10 cyangwa 12 muri season anakwenda nje kwa pesa nyingi sana kabisa tureke ibyo gushakira tara kure na no mu Rwanda zarahari none ushake n'abanyamahanga bakomeye bari exceptional atari gutoragura abanyamahanga baza badashobora no kwisha bench abanyarwanda ikibazo abanyamahanga ninde ufite ijisho ryo kubagura nicyo kibazo rigagi hari dutamo urumbo hari uyu ni captain wa Real Sport muhire Kevin yego uri mpita bonye mu agent mwiza nta nubwo yakagombye ko nasinyana n'amakipe yo mu Rwanda yenerema ikareka yabakora iki se mu Rwanda controle bien urumva am technicien mouvement ye bien mu mutwe ni muzima hein ishota rarifite araguma mu Rwanda akora iki iyo wazana abanyamahanga bangana iki nta n'umwe amurisha bench keretse ari umunyamahanga uzi umupira bidasanzwe keretse ari Cedric uri muri primos iyo wamwicaza urumva umukinyi wamwicaza yari ku rwego rwa Cedric wa Cedric tuzi muri Rayon Sport urane we wamwicaza niba rero aya makipe mu Rwanda arimo kuzana abanyamahanga 12 badashobora kwicaza bamuhire Kevin ubwo abanyamahanga bo nta mpira bazi ikibazo abo bantu bafite ubushobozi bwo kubabona yerekanye n'umuntu niba umuhanzi wemerwa wabo ariko dufite abatete bazi umupira hariya hariya mu Rwanda ushobora kwicara ugatoranya abakinnyi beza 20 urumva ushobora kujyana ku isoko bakagukuriramo miliyoni zitari munsi y'ebyiri eshatu z'amadolari nagusabiye akazi ndashaka kuzavugana n'ura mu president wa Dax Dax uramubona ura mugabo wehoraze muri Kiyovu Uramugabo afite amafaranga ameze neza uramugabo ndashaka kuzamushaka Juvenal ndashaka kumubwira uretse rutamo kubwira uretse umbwira iki uya rutamo uramugabo ndashaka kuzamushaka urukumva nkamubwira nti kipe yawe nizamuka mu kiciro cy'ambere uzambabarere mu timu ya recruitment uzashyira umuntu witwa rutama kugurira abakina ndashaka kuzamugushinga umwubakira ikipe bana ukubita abantu bamare abantu kibuga ndetse akazana taraze ikomeye ko ariho zibereye ntage na kure yubaka ikipe ikubita yandi iminote 45 iba yabiriye Kiyovu iba yarabiye Rayon Sport iba yabiriye ape ariko uwo mugabo nabonye umupira nawuze afite amafaranga habuze gato yari yagitwaye igikombe cya shampiyona ikibazo ni uko mbona zigarura abasaza nka ba Hope n'abandi nibyo bibazo wejo nduzajya kubona ubone nka birabyo ubone nk'ikipe mu Rwanda ngiye kugura camanga ngiye kugura ndenga ngiye kugura nde oya bana bakinye baba bararangiye bagende bashaka abantu bakiri batoya kuko barabakinye ikintu cya mbere baraguhenda nubwo utabizi umuntu arakubwira ngo singwara ngo ngiye nago nkwaka recruitment ariko ndakwaka $300,000 seriously none asagiye guhenda nk'umutoza barashize $300,000 na amafaranga menshi kandi ugasanga ikipe arimo kwaka $300,000 umukinnyi wa menshi arahembwa 1,000 urya recruitment ni sawa kuko recruitment mu buryo ubu mukinnyi ariko ikabikuvuye mu ntoki ntabwo uzongera kujya kwishakira ahandi hantu ariko umuntu ugubwira ngo uzamuha $300,000 bya buri kwezi iyo commitment urayifite ayo mafaranga uzayabona ikindi cya kabiri ntabwo umukinnyi udashobora kugutsindira n'ibitego 18 muri season nigute umuguri umwishyura $300,000 bya buri kwezi ubyishukuri kandi ngo ni umwataka kuri revo y'umupira wo mu Rwanda utagira n'abaterankunga urumva iki kintu ange n'amafaranga menshi $300,000 ujye no muri za shondiransi watwarayo meri bitere wawe ahubwo nicyo nicyo nashaka kugaruka rutamo cyangwa ukajya muri Panama hagize ikipe igukontakita ukamuzanira ikintu kimwe bisaba yuko ufite umuntu wagiye arakakambika atari byaye n'umuntu akubwira ngo ndakuzana mu kinyi nkwe muri Colombia cyangwa Brazil kuko na hari abasikama nabo baruzuye nkuko ushobora kubona umukinyi utafungaga na baro muri Mali ni nkuko bakuzana no mu Brazil udafunga baro sije tubabona se abanyakolombia amaze muri za Simba bakagenda ubu nigeze kubona ngo umunyakolombia bamukabije ubundi amakipe yo muri Afurika sinzihiye ni indwara arwaye kuko ikipe zo muri Afurika ziri ku rwego rwo kugura abakinnyi bavuye muri Brazil cyane cyane zo muri East Africa
Niba wananiwe no kubona taranzizi ivuye muri Senegal, ubwo ni iki kigaragaza ko umukinnyi uvuye muri Brazil koko aza kuba muzima? Colombia. Rona banye muri Colombia muri Simba. Ara problem ikintu batanaze batana niyumvisha muri Brazil nta nabataka benshi gira. Ngira ikipe ifite abataka ba Brazil kabisa bakaze muri iyi myaka. Ni indes. Kureke none none amakipe yacu ari asa nkaho ari muri semi professionnel. Duheruka. Duheruka. Ni umwataka mu Brazil kabisa number 1. Bavuga ngo ukaze ubu ngo kwisa. Eka duheruka ya Shakhtar. Niyo yazanye bangahe hitirangira. Bara ba Brazil ba Shakhtar nibo baheruka gukubita abantu 2015. Ni Shakhtar naheruka ku mwataka witwa Brian Ruiz na wundi. Nabo ngabo gusa. Sio ari umwataka ukomeye se. Abandi bara ba winga n'abakinyi ho hagati. Bara ba Willian bara ba Tyson bande urumva ba Teixeira namwe namba Rossi na ba Teixeira eh ariko ubwira ikipe ifite umwataka ukomeye kabisa mu Brazil yungu ni uhe nkuko kera twumvaga zifite ba Luis Fabiano za ba Adriano bande eh ayo so, niba no kuri standard yo hejo nta bataka ba Brazil bahari ni iki kikugaragaza ko uri hasi harishye uri ubuje muri Brazil ukabona umwana uzo gutsinda ibitego ngiye kwaza nyuma atako Faransa nakumva kurusha kwambira mu Brazil. Ndashaka rero mpigisubiza hanga ibi bintu wabibaye mu byo kubaka ama equipe process yo kugira ngo wubake equipe ubundi mu Rwanda wagirihe nama nk'umuyobozi ariko kumva kakanye umuyobozi ushaka kubaka equipe. Number 1 process yo kubaka equipe ni ibintu bibiri. Ufite izihe ntego? Cyo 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 cyambere. Tuvuga urugero ni APR ndashaka kugera mu matsinda igikombe cya shampiyona nkagera no mu matsinda Champions League n'ukuza mu ikipe eshatu za mbere muri shampiyona n'ukuza mu ikipe 10 za mbere kugira ngo ntuje mu makipe ari ku murongo utukura mfatiye kuri Lyon Sport na APR turashaka kujya Champions League urashaka kujya Champions cyangwa target yawe igikombe cya shampiyona mu makipe meza hagati ariko ukarwanira igikombe cy'amahoro kugira ngo uje muri Confederation. Ibyo rero bigufasha cyane kugira ngo ubake ikipe ya bitewe n'intego zawe. Kuko niba udafite intego yo kujya muri Champions League na Confederation, why urimo gutaka guza amafaranga? Urataka guza kugira ngo bigende bite? Kandi nta icyo gikombe n'ugitwara udafite ubushobozi bwo kujya muri Champions League na Confederation. You're wasting money. Two. Icya kabiri. Ubwo tumaze kureba intego. Icya kabiri. Player w'ikipe. Ikipe yubakitse gute? Ni ikipe ishaka kwishimisha cyangwa ni ikipe ishaka gukora iki? Gukora ubucuruzi. Ubucuruzi. Nabyo ugomba kubimenya. Niba ari ikipe ko gushaka gusa happiness yawe n'abafana. Cyangwa niba udafite abafana ariko kugira ngo nawe wubake izina bijya bibaho cyane ukavuga ati ngewe ndi umucuruzi mfite amafaranga igisige nuko nshaka kumenyekana mu gihugu cyanjye abantu bose bakamenya ko ndi umuntu ukaze. Nabyo byagufasha ushobora kuza ugashinga ikipe ukayishoramo amafaranga igakomera ubundi izina ryawe rikavugwa we abantu bose bakaririmba urabyumva. Ariko ushobora kuza uvuga ati ngewe nje mu mupira nshaka ibyishimo ahubwo ndashaka no gukora business. Business iba mu buryo butandukanye. Ushobora kubaka ikipe ikomeye ugatagetinga kuzabona aba sponsor urumva cyangwa se ukubaka ikipe ishingiye mu kuzamura impano uzagurisha hanze y'igihugu ukayikorera mu bucuruzi ukavuga ati mfite iyi impano nziza nakuye hano reka nyihe umwanya umwaka umwe imyaka ibiri urabyumva neza igurisha hanze ikaba ariyo business yawe cyangwa se andi makipe araza kubangurira umurimo w'amafaranga. So ibyo bintu byose rero iyo ubimbwiye nibwo menya icyo nakumarira kuko icyo gihe menya na target y'abakinnyi iri bugushakira. Icyanyuma noneho kigasigara ubushobozi bwawe. How much do you have? Urumva point? Yego. Ufite amafaranga angahe?
sibyo nk'ubu Mbappe yarari ku isoko ariko ikipe imwe nyine yari ifite ubushobozi bwo kumugura ndabeshya se nawe yashakaga nta n'iyindi yari kwipima oya niyo atari kwayishaka uretse Saudi Arabia nta yindi kipe iri ku mugabane burayi kwipima urumva point so icyanyuma naho kikaza ufite budget y'amafaranga amakipe menshi yo mu Rwanda uziko ategura season ishyashya nta na budget afite ehe biba hose cyane abuze ndabona usana kugira ubyumva kumva ngo ikipe irimo irashaka abakinnyi ariko nta n'amafaranga yo kugura abakinnyi ifite cyo ese kumbe nibyo wavugaga ntabwo nari numvise neza kuko ejo ndetse nabonye ziri gukandisha akanyenyeri ngo bagure umukinnyi ategura indi sizoni nta n'amafaranga afite kandi ngo arimo arifuza kuzahatana ibikombe ari nabyo biyaba arisha nabi kuko burya iyo ugiye ku isoko nta mafaranga ufite nibyo birangira uriya sezo y'amakipe menshi yo mu Rwanda irangirana isezo y'amakipe menshi yo mu Rwanda ipfira bagitangira urumva burya ibikombe byinshi babibura cyagiye bagitangira kugura abakinnyi ntabwo ibikombe babibura ari uko shampiyona yatangiye babibura bakigura abakinnyi kubera iki nta plani bagira shampiyona irarangira ugasanga ikipe ntabwo irimo guplaninga ahead urumva ikusanya amafaranga itangira kumenya abakinnyi izagura imenye budget izakoresha imenye amafaranga itazarenza urabyumva tabi shampiyona yenda gutangira ugasanga ikipe ari bwitangiye tugomba gukorera kuri Toma dukeneye abataka bangahe dukeneye abadefense dukeneye ibingibi bagasanga nta mafaranga bafite bikarangira bazanye abakinnyi badashoboye kubera ko ari abamake bakajya mu bafana gusaba amafaranga yo kugura abakinnyi bagakora imyitozo kabiri gatatu cyangwa yatera amace umupira ukaba uramunaniye bikarangira barimo kuguza amafaranga menshi ngo kugira ngo bazane abakinnyi baza gukora iki kuziba cyacyo so ayo mafaranga menshi banayabona ugasanga bakoze icyo bita panic buy bakongera bakagura umuswa none urenze na wundi bazanye kandi bakanamugura none n'abahenze ibibazo nuko nguko shampiyona zaho zirangira ariko ari ibintu wapanze ukavuga ati hey shampiyona yacu irangira mu kwezi kwa kangahe kwa gatanu urabyumva neza indi itangira mu kwezi kwa munani bikagera mu kwezi kwa gatanu bagatangira gukusanya amafaranga mu kwa gatandatu bakavuga ati dufite bije ya miliyoni 300 yicaye hariya tuzakoresha bije ya miliyoni 100 muri miliyoni 100 turaguramo abakinnyi 6 beza urumva muri pozisiyo A B C D urabyumva bagatangira kuba scouting abo bakinnyi nta na n'umwe ushobora kwibeshya very true ariko ibintu byo kugura udafite budget urumva nibyo birangira na sezo yabo irangiye hakiri kare kubera ko ibintu byose babikora nta mpangiriyo so icyo nicyo kintu cya nyuma nakubwiye yuko ubwo igikomeye kugira ngo umenye n'abakinnyi ngo ushakira ugomba kumbwira budget yawe ese ubutozi ufite ni ubumwe kuko abakinnyi barahari ariko abakinnyi nubwo bahari urabyumva biba rimeze nk'isoko ry'imodoka izo modoka burimo kureba aho ngaho muri Korea imodoka zirahari imodoka urashaka okazio urashaka imodoka ifite mileage nkeya urashaka imodoka yagonze ariko itangiritse cyane urashaka imodoka uzafixinga urashaka imodoka brand new byose biraterwa n'ubushobozi bwawe n'abakinnyi ni uko nguko umbwiye ubushobozi ukambwira amafaranga ubwo ndajya no gushakira akinnyi yo kuri iyo reva ariko bagufasha kuko abakinnyi barahari ariko nanone ibyo bintu ukabikora ku mpangiro hakiri kare urumva ku buryo utangira kurambagiza abakinnyi hakiri kare nk'ubu tuvuge nk'ikipe zishaka kwiyubaka umwaka utaha zakagombye gutangira kurambagiza abakinnyi nona zibakurikirana kuko ibi bintu abantu bibeshya ngo mu mezi atatu gusa abiri ngo urarambagiza abakinnyi biragoshye uzahora wizenguruka imyaka nyine ishire nk'ibi byose tubona mu Rwanda yes ugomba kuba ufite abascout barambagiza abakinnyi every day buri mwaka barambagiza bareba urumva uburyo navugana nawe ukamubwira tukamuryoshya ryoshya ukamubwira ati hey nyamara turagushaka
urumva nubwo byamara imyaka ibiri umukurikira nuko yitwara kabakanye bazagutwara ari kuri list ya urumva iyo point ariko ibyo kubunga uzabyuka mu gitondo ukwezi kumwe ngo ujye kugura abakinnyi nibyo birangira muguza n'abakinnyi babaswa ibyo ngibyo nuko nguko ushobora kuba successful ugura abakinnyi nkungu ikipe ishaka gutera imbere yakagombye kuba irimo kwambagiza abakinnyi nonaha izagura umwaka utaha icyo bigufasha ni uko binagufasha kugira ngo bakurikirane no muri izo shampiyona zabo uko bitwara muri uwo mwaka w'imikino urumva naho iyo utangiye kumurambagiza hakiri kare nibyo yandi ugura n'umukinnyi w'umuswa kubera ko gusa just kubera ko abantu bakubwiye ngo amakipe menshi yo mu Rwanda agura amazina ntago agura umupira ntago agura current form urumva ni nk'uko wabona Ruta mumaze imyaka ine ntaba mu itangazamakuru ukandukira tukumva ko nza kugirira umusaruro kurusha umwana no gukora ubungubu wenshi birashoboka ariko ku rundi ruhande hari n'amahirwe menshi yuko naza bikananira kubera ko maze igihe kinini urabyumva neza ushobora kunzana aho ngaho kugira ngo mvuge umupira nkajya mu mazu kubera ko ibyo nirirwamo kera impamvu navuga ku mupira neza ni uko aribyo nirirwagamo urumva so nabo bakinnyi ni uko kuba umukinnyi yarabaye umukinnyi mwiza mu myaka itanu ishize nta garanti yari yuko uyu munsi n'umuzana akiri wa wundi ibyo twarabibonye amakipe menshi yagiye agarura amarejande abarejande ku mugabane w'iburayi nabo bikabananira kompuritire yabeshya se niko bigenda nako bigenda kenshi icyo rero ni cyo kintu cyonyine amakipe yo mu Rwanda akagombye kugenderaho niba arambagiza abakinnyi agomba gutangira kurambagiza abakinnyi nibura umwaka umwe anava siko bavuga mu gifaransa cyiza anava ubu ngose mu gifaransa nyuma y'imikino olympique yabereye mu Faransa wari uri yose ariko ariko kuri televiziyo Nandi nyuma y'ikipe yitwa Team America ya basket. Yarereje kugitwa. Ibyo byitwa kari gusa nta bindi. Ariko namwe. Ah, France yitwa kwa kari y'abakora ibintu bibi cyane ku buryo. N'ubirwa muvuga. Yarashotaga. Hari aho yashose atanareba. Nashose. Abana kandi ngo yakongera iyi si iranasuzugura koko rega bahishyira indi kipe yabo ngo iraza gutwara igikombe itsinze bari abasitari ba NBA ahubwo bagira n'amahirwe bari abajama baje mu irushanwa nta n'imyitozo bakoze batanaziranye abantu baribeshya cyane bari abafatiranye ngongo bari bakina n'abari ko icyo batanda standing iriya kipe nta n'ibyumweru bibiri yari imaranye ariko uwitwa kari byabakoreye banza bitazaba mu mutwe wabo so ni ibyo byose rero twavuga urumva umupira ukeneye gutegurwa ntabwo ari ibintu byo gupfa kugura gusa ngo habonetse umukinnyi runaka muri Douala habonetse umukinnyi runaka muri Burkina Faso habonetse umukinnyi reka abantu bakanabivuga ati noneho hari intwari iturutse hehe ariko aba bantu ibi bintu barimo koko ngewe nsigaye ngira n'ubwo iyo numva amakipe yo mu Rwanda avuga ngo afite umukinnyi uvuye muri West Africa mpita avuga ati ayo nayo yarahiye uhita wiheba iyo numvise bavuga ngo hari umukinnyi uvuye muri West Africa mitamvuga ati kwisha maneno tukoza nanjye mu mutima mpita numva ubwo wabonyeshe mitamvuga nanjye izo zimeisha izo zo zimeze nka za rukwitoma za Erik ten Hag yavuga ngo arabakinnyi akuye mu Buholandi arimo kurambagiza wo mu Buholandi mitamvuga United irahiye hano tu abakomiseri baba amakipe yo mu Rwanda gusa cyangwa muri Tanzania babona mu Bwongereza ntara tukite iragenda ikagura ikazana ngo arinde ni Sofiani ngo kubera ko ngo muri match ya Maroc ngo yagerageje kwirukanka inyuma ya teta krimwe Mbappe ah
gutera takiri imwe Mbappe gusaba igohesha kontra muri Maniyo ariko za kipe za kipe bara yore yore so ubu njye umpira buryo byanze genda gusa So I'm a chief, you know, I'm a chief at agiye gusohoka apere na police I think muri weekend bafite ama match azamu kuyikurikirana banza umbwire azamu kuyikurikirana urabona n'urwego rwa apere yazamu urabona itari ku rundi rwego ah nange ku rwego ruhambaye rega wuye n'ukakangwa n'ikipe z'ibyo none yangi itereje ubundi bine eh wabonye yangi bine yayikoreye ukubise ibitego bine nkaho idahari Adam ni chipi sounds good. Ah, nuko epi yara tutazi byayo. Nago ariko yakagombye kwari match epi yara yagatsinze. Epi yara ni chipi komeye, ni chipi amateka. Urumva ni chipi ifite abafana. Yakayikuyemo kwa. Ndabona maybe test ikomeye yakagombye kuba ya chipi mu barabu ya Pyramid. Ariko nkaza mu kameme epi yara yakagombye kuyikuramo. Urumva ariko byose bisaba kwitegura nyine nibyo byose nibyo by'umupira nyine ikibazo nuko epiara nayo igiye muri uwo mukino nayo idafite izo ntwaro nyine abantu bafite icyizere azamuse nyuma yo gutakaza Prince Dube hari umuntu yazanye wa Dandone ukomeye ah nawo nyifite umwataka w'umunyakombi ariko nagura amataka mwemera neza nubwo numvisha muri Tanzania bakabye ngo yakinaga Copa Libertadores Simbi zi chipe chini na kwa muri Copa Libertadores yariyo. Ndio chini na Champions League yina ha. Ero bari kwa Simbi zi ni yara chini na chipe zamu ri Ecuador ni yara chini na chipe zi wao zamu bjariri ya muri za Colombia na Gombis ashwa kwa nusu Simbura. Ariko wakabye ara Tanzania izi timchezaji wa Copa Libertadores wajira wane baba hungu banjye muri Mexico Mexico no wasigara bataka bakomeye cyane Mexico ariko ariyo barara benshi ariyo barara bakina umupira wajira ngo barimo baravuga umwataka witwa Beltrame cyangwa Quinones Quinones ni umwataka ukomeye cyane ibaza umwataka waje gukina muri Mexico agahita abonwa n'ubwenegihugu Anumirabur. Oh, yeah. Fukimosite, you go on with a queen, nones. Talk Colombia. No mirabur and the Sakirabur. Zikas and a juke. Someone tramitin in Monterey, Umiarajant. Ukomeye cyane urumva iyo kumbwira rero abakinnyi bagikini wa muri Colombia kubona kito nabona amafaranga bapfushije ubusa birutwa nuko bari gushakira muri Afurika bite ko wikanze mba nikanze mba ndi kumva batakuri kuvuga abantu ushaka kumwataka mwiza ajya muri Argentina ubungu niho hari tanu urumva ashaka Mantipe usani harikubu. Igihugu cyo muri South America gifite talent ni Argentina. Ako ra tipe barateguye. Ewa na bafite academy zikomeye cyane. Ubu nubo basimbuye Brazil. Bafite abakinnyi benshi pe. Yukasha ku mwana wiya minyuzi baro. Urumva? Uyifunga itaragera no kukirenge. Mano kaza Buenos Aires n'ibyaro bya. Ntaga amakipe arabamenye Man City niyo yagiye yo mbere yatangiye kubizanira. Eh Inter Miami nta handi kigurira. Na City yatangiye kujyayo. Ni muri Argentina irigwe na Paraguay. Aha ndi nta bindi shaka kumva. Kuko City I think nyuma yuko kure Julian Alvarez ndabonye barakoya kitwa Maxime Perone hari nakandi kitwa Echeverejo ndi bakuyeyo. Itangiye kujya ndi. Echeverejo mwarampaye. Ah dad. Tayari mu kwambere mu 12 agomba kuba ari. Karaga petika za utera ni kativumbura. Okay, ubwo bafite amatwi tera kufura te ni ibibazo. Echeverri imanisiti ya mbuzi. Nwana sana kukonye na wafaranza rega baya kuyemo kubira mkwere shara vila ura utamenye ni bja waba gavuri wa meze nga Nwana sekirit. Vila wakungu wanyo wani wa mateta. Ni wani mateta. Cha kuita. Mateta. Ako mateta kwevi kwevi. Mateta nunga. Ariko tsiri ya rugu embe. Ayo tsiri na hizi mgembe rahana hano. Yara nuhama gaiba nuhu sinu. Nwana mateta wena kwa mgembe na. Uya bari kunaresha byonyine ibaza abakinyi bafite ukuntu bangana bose banabataka aba France n'ibindi byose ariko agatekereza kuvuga ati mwunzanire kiracyo n'icyo muri Paris bana eh
ariko teoje ni kipe itwa Paris ifite abakinyi beza irakaze sinzi impamvu ahubwo ititwara neza none sere siyo ifite wa mudefenseri wafungiye ubwongereza ejo bundi akayigeza kuri finale gehi ibintu nk'ibyo ura n'umwana wantuze azamuye Patrick Vieira niwe wamuzamuye ira Paris yubatswe na Vieira bafite n'undi umwirabura ukina niba ari kuri kabiri niba ari kuri gatatu ndakabona kitwa Michel ni Michel right ari undi umwirabura baba we none na Mateta nawe ni wabo Paris ifite abantu b'abirabura hariya sinzi aho yabakuye we ni Patrick Vieira wabubatse Vieira wabara batipe ni wayubatse na tipe yose Vieira ni muzima cyane Vieira ni umubaya koko uribukana n'uyu nguye rega urize nawe yagaragaye uyu Bayern yaguze nawe Paris yamugaragaje mu gihe cya Vieira Vieira buriya ni bo bubakira na tipe yose bara basaza bari kuyubaka wowe uri umusaza ngongereje ejo yarakoze kabisa ubone nabo bisanzwe kubona tarazingana kuri ya mu kipe imwe kandi z'abirabura yarayubatse Paris yari yarabaye abirabura gusa abantu bose yarabaye iciriro ry'imigani mu mongereza so ni nk'ibyo byose rero nkubwira nti Argentina ifite abakinyi beza umuntu wese ubu ngubu ikipe mu Rwanda ya Minia izajya muri Argentina imanura aho kugira ngo ijye muri Brazil nzayamanika amaboko bajyaneyo rero bahuze n'abo bantu baza n'amafaranga ariko nkumbuye Pierre Emmanuel nka miliyoni y'idolari tukayizanana nk'abakinnyi batatu bane batanu yakicumi muri South America baba winga bawiruka bagenda nk'imiyaga aravuga abandi baramubonye bo muri Vancouver sha wanjye wo muri Nashville wo muri Canada wo muri Vancouver urimo uravugana Fofo Pico. Ariko nkura mu winga ibaza nka Pierre yamuguze urumva? Wa ntabwo yabona amafaranga imugura. Niyo yaba Al-Ahli, National Al-Ahli, Ikairo bitatu yabiri. Nabe ntabwo yabona. Bara ikibazo Fofo Pico rego amenyekanya shaje, niyo problem. Ariko muri icyo ni kimwe namaze gukora Major League Soccer ifite abakinnyi beza irakaze of course champion yawe ntabwo ihambaye ariko ibifite buri kipe ifite talent runaka buri kipe ifite talent runaka urayireba kuri Apple TV n'abanyarwanda Apple TV biranyorohera cyane kubera ko n'amasaha abaramwe ubundi kera mbere champion ariko impamvu indi si abandi bantu batayireba no kubera amasaha y'inaha ameze nk'aho atandukanye n'ayindi migabane ariko buri kipe ifite umwana umutekinisiye kabisa umva wa wundi uvuga ati ngo burayi atera umupira kandi nako bimeze nonese ntabwo ubona abapeti benshi binaha bo muri Major League Soccer bava hano bagiye bagurwa n'amakipe mu byiciro bya mbere ari burayi ya benshi bagiye bajyana ngo muri za Premier direct binjira na sinabonye no ntuze yaragiye muri ni Marseille ni he no peti wa kinaga aho ngaho umwe Almeida yego yagiye kubanza gukina ho gatoya uyu mwaka muri Brazil ubundi ahita ajya muri Rio kuko unyiri I think yagiye muri Botafogo ni muri Botafogo yo muri Brazil Botafogo I think ni Botafogo ishobora kuba ari Botafogo agiye nk'umutizanyo kuko nyiri Botafogo ni nawe nyiri Olympique Lyon ubone namara gukandagira mu Faransa muzabimenya tu nta nubwo muzabibwirwa muzabimenya match ya mbere muzahita mumenya ko hari Ronaldinho wagezeyo ateye ubwoba akina za sitire za Messi aturuka mu izamu rya cenga akarinda agera mu yindi zamu rye azi umupira mwinshi Amerika nabonye uziko nabonye na Boanga baraje aho ngaho Dennis Boanga ni umwataka ukomeye cyane akina muri Los Angeles naramubonye ntumirwa nawe yaje Dennis Boanga akaza umupira sha Dennis Boanga akinana na ba Olivier Giroud bakina LFC hari LFC hakaba na Galaxy Galaxy ya India sinyishaga ba Beckham na ba Zlatan urumva we rero akinira LFC hari y'abakinnyi benshi ukomeye cyane urumva na Olivier Giroud bazabatakana mbwiramo nkatara rero nk'eshatu abantu bagomba gukurikirana muri Major League Soccer abantu banamenye yuko bakinnyi bari bariyo ngewe tari ubu ngubu isigaye muri Major League Soccer nemera n'umwana mugufi cyane winga hatari
naramukubwiye ejo bundi akina mu ikipe ya Nashville FC bamwita ndagurutse wa mwana akinira Nashville FC mu bawinga bose bari kuri yisi nta muwinga umusha kwiruka aba yagiye aba yagiye nabonye ikizina cy'icyongereza ukuntu n'uruzina rw'icyongereza Jacob Nde bamwita Jacob Nde di awu ntungwerega kanze murebe neza ikizina gikomeye cyane umunya Canada Jacob Schapperberg uriya mpeti ndimo ndamwifuriza kumubona muri premier uyu mwaka Jacob Schapperberg Schapperberg nagera muri premier ara defense rabahubuka ngo niho bambere bazi gutera tackle bazahita babona maruje gusa aga makipa muzi kandi 24 wa mutoya Jacob Schapperberg n'umwana muto cyane mu myaka Canada akinira Nashville FC afite 22 yongiye n'itara kabisa atagiye gukina mu makipa akomeye y'Uburayi nzababara winga hatarira kabira bya Rashford uwo number 1 ubundi Liverpool uyu yagakinye muri Liverpool yiruka kuri Newcastle yarabonye gukina nka Newcastle cyangwa Tottenham nizo stirenze zaba unaga imipira unaga umupira gusa ubundi akirwariza nibya bindi ubundi agakukumbye gukina za chipe zikina defensive game byaba mu izamu ujugunye ari n'undi mataka ukomeye cyane akinira ni Columbus Crew kwa mitande uramutipera umutekinisiye we mutande reka kureka mufungure w'umunyargentine right njyana n'umunyargentine arukina muri Salt Lake yo muri Utah umwataka ukomeye cyane ashobora kuba nawe meri biteri ubu ngubu muri shampiyona ya Amerika uriya nawe ndamwemera cyane amakipe y'Iburayi yayakinira urabyumva Inter Miami ifite umukinnyi mwiza wakina mu makipe yo mu Bwongereza cyangwa muri Espagne witwa Gomez w'umunya Diego Gomez ni umusore wo muri Irwe ni muzima cyane under 23 years afite imbaragara cengara shota wana atari kabisa Messi yaramwemeye Messi yaramwemeye yashyizeho vi niyo atamwemeye se yahindura hiki kumpeta z'umupira reka Messi yarashaje nubwo tumufana ariko tubyemere arimo abana rero ubu ngubu afite umupira mwinshi Iyi paragwe izatera umupira rutamo iyi paragwe mu myaka izaza ifite ka gapeti ka Brighton hari agapeti ka Brighton ifite n'uyu nguyu Diego Gomez ati ko paragwe izagaruka Diego Gomez na Brighton yashaka kumutwara nayo uzi ko yashaka kumugura miliyoni 18 na Brighton nayo yamushakaga hari n'undi mupeti nta Miami nayo yazanye yari yaragiye muri Brazil nawe umunya Paraguay urumva ajya muri Corinthians ariko ageze muri Corinthians bivugwa ko yafropinze ariko nabwo yafropinze ngo Corinthians nabwo yamwishyuraga nayo ifite za ngeso z'amakipe mu Rwanda ari kumpeti kugagira muri Inter Miami abafana ba Corinthians barimo bararira arimo arakubita ibitego noneho atsinda ibitego impande zose ku mfura pa ibumoso iburyo ahantu hose ashoteye umupira abantu bose barumiwe kuko ejo bundi Messi yaragiye cyagiye Messi yaragiye yaragiye muri Argentina yarereye gukina ikipe y'igihugu gose nibuka neza ariko Inter Miami irakomeza irakina abantu bose barazi ko izatsindwa ariko bakabonera tsinda abantu bakabwira imbaraga ziva he ni umuhanga cyane Inter Miami urumva Inter Miami ko ni bimeze Beckham ni umuhanga cyane urumva Beckham arimo arubaka ikipe of course yabafutari kugira ngo bagire iyo visibility urabyumva kugira ngo bagire abaterankunga benshi ni ikipe iri mu mujyi mwiza Miami it's one of the best destination in the world you need to mistake umujyi wa Miami ni umujyi mwiza cyane uri ku mazi urumva
ufite ikirere cyiza all year round, ifite ikirere kiri tropical imeze nko muri Afrika, nta snow ibayo, amazi arayizengurutse ahantu hose, plage nziza, amaplage meza bahariya, ama night club meza, yibereye muri Miami, abakobwa beza bari muri Miami, muri Miami ni ubuzima bwiza kwa urumva, iyo uvuga Miami ni nk'uko uvuga za Ibiza cyangwa za hehe, urumva. So ahantu nk'aho rero kuba abantu bararyoshyaga gutyo ariko hatari kipe umupira w'amaguru ikomeye, so biroroshye rero gukurura abakinnyi benshi bakina muri Espagne, urumva, n'aba South American, kubera yuko hari abakinnyi ba South American bose buriya batinya ikirere kibi, batinya iki kirere kibamo imvura nyinshi, batinya ikirere kibamo snow, urumva, urubura. Ari no mpamvu ubona mu Bwongereza abakinnyi benshi batakunda kuhajya. Nabonye Carvalhales nabyo kavuga kuri weather, kavuga ngo weather ngo mu Bwongereza ntago yoroshye, nyine kavuga i Manchester, kavuga ngo imvura iraga umwaka wose. Uri ikirere cyo mu Bwongereza ni ikirere kibi, niyo mpamvu abakinnyi benshi badakunda kujyayo. Benshi iyo bageze i Burayi bahita bigira gukina muri Portugal, iyo bateye imbere bakajya gukina muri Espagne kubera ko Espagne nayo ifite ikirere cyiza. So icyiza cya Amerika rero ni uko Amerika ifitemo mu masteti menshi ifite, ariko ifitemo na steti zitabamo snow. So muri steti zitabamo snow rero zitabamo ikirere kibi na Florida irimo, ari niyo mpamvu soroga ya Florida burya bayita sunshine state, cyangwa se eta ibamo izuba, eta y'izuba, iba ifite izuba umwaka wose. Urumva, ariyo mpamvu byorohera abakinnyi benshi baturuka za Brazil, za Uruguay, za Argentina, iyo ngiyo kuza kuhakinira. Ikindi cya kabiri ariko nanone abantu bagomba kuandastandinga, Florida population nini cyane ni abantu bavuga Icyesipanyol. Ni irindi banga naryo. So ni state community nini cyane y'abantu baje baturuka muri zira za South America, ni naho banayubatse urebye Florida pretty much. Ni state igiye mu mateka yayo, ubona ko ni state yagiye izamuka cyane cyane ku mafaranga y'amagendo y'abari bajura bose babaga muri za Colombia, urumva. Aka n'ibiki byose ifite amateka y'ubujura bwinshi cyane, niyo mpamvu n'abazungu ntabwo bayemera. Ni state imeze isa nk'aho yigenga ukuntu, igira amategeko isa nk'aho nta n'amategeko igira urebye ukuntu. Niyo umuntu akoze ikosa abantu bose baravuga ati niba ari uwo muri Florida ntabwo bitangaje. Anyway, twagiye rero ukuntu twiganirira, njye nawe biganirira, uragenda bifollowinga ubwo twubikuje kandi ko mwata akaba ntuza wazamu twavugaga azamu se ku rundi ruhande wigeze ukurikirana doko hari ikindi gishya ifitemo kukurikirana muri Tanzania. Nta kindi uretse Feitoto nawe the same, nkuko navugaga abakinnyi barimo gukina mu Rwanda bakagombye gukina hanze, same ni nk'ibyo byo. Nuriya mukinnyi witwa Feitoto yakagombye kuba akina i Burayi, sinzi ikintu gikora muri Tanzania. Cyane ry'amafaranga y'umukire Bahares angahe bari batanga angahe yakagombye kumva arimo guhembwa $100,000 by'idolari cyangwa $200,000 ku kwezi, ayo mafaranga warayamuhase muri Tanzania ntago yagezaho. Niyo mukinnyi njye nabonye ukaze cyane, ariko nabonye bafite umukinnyi wundi ni Sira, bamwita ni Sira katsinze igitego Rayon Sports, right? Hari akandi gakinnyi bita niyo ari Sira nakabonye k'agahanga ejo bundi kuri Yanga. Kagenda ariko pretty much nayo ntagikomeye cyane, ndakipe ntabwo yakagombye gutera ubwo kipe EPR. Umva EPR nigenda ikitegura neza ntitsindwe byinshi hanze, yakagombye match kutangiriza Kigali, ubundi kazahangana n'umwarabu we birumvikana byo biragoye, urumva. Ni nko kuba na Real Madrid ntabwo wabimenya ukuntu biza kugenda. Uragenda ukitegura wagira amahirwe ukayikuramo, ariko niyo yagukuramo ntabwo warira. Ubuse hari ikipe yahura na Real Madrid ubungubu yavamo ikabigira intambara, ntayo wabura n'iki, maybe na Man City niyo yonyine bakina, n'ubundi nabo niyo babara n'abafana babo bavuga, bumva bavuga ikintu kimwe, bavuga ati kubera Guardiola anafite n'ikipe nziza, ariko izindi kipe zose ntabwo wakurwamo na Real Madrid ngo ujye kuburana.
ikipe irakomeye ikora investment itwara Champions League yarangiza ikanagura n'abakinnyi bakomeye kurusha nabo urimo kugura kandi isanzwe inakomeye kanababonera ubuntu none binababaje urumva yamaze kubaka icyizere ku buryo abakinnyi ubwabo bayihitiramo mu gihe izindi zinginga chapita muri kamubwire ikipe zo muri Espagne zubatse ikintu zikomeye kina kintu kirakomeye cya Barcelona na Real ni ikintu cyamaze gucika mu makipe mu Bwongereza kicika mu makipe mu Budage no mu Butaliyani umukinnyi wese ayifuza gukina Barcelona na Real ariko ni byabe ni umubwira abandi bazishakisha ibyo barimo bazikomanga mu gatuza bwe ngo bafite amakipe akomeye ngo dufana Manchester United ngo dufana za Arsenal ariko byose bigiye in effect na byabindi twavugaga byo nk'ibyo muri championnat muri America byose bigiye in effect ni kirere uriya bya bintu byo kuba afite ikirere cyiza mu gihugu cya Espagne ni advantage ikomeye cyane abakinnyi bakomeye ntabwo bashaka kwirirwa barimo kwivuna muri zirambeho mbone za stock kugira nabyumva barigamba ngo hari udukipe ngo tudatsindika ngo kubera ukuntu tuba dufite ikibuga kibi gikonje ibyo rero ntabwo abakinnyi babishaka umukinnyi arashaka kugira ngo akine ahantu buri gihe azababona izuba yumva akayaga keza n'ibiki byose urumva kuvuga ngo umukinnyi nka Mbappe mukuye mu Faransa muri championnat mu Faransa nurangiza ujye kumujugunya mu mbeho yo mu Bwongereza no byarangira Espagne akaba afite amakipe akomeye kurusha nayo mu Bwongereza umve point wese baguhitishijemo kujya gukina ahantu hari neje n'ahantu hatari neje kandi ikipe ziri ahantu hatari neje zikomeye wahitamo kujya he icya mbere reba uriya mufana icya kabiri kirima nziza icya gatatu kiniyongereho bakina amarushanwa make bazaguhamo n'ikiruhuko icya kane gikomeye tageti yawe ni Champions League so gutwara Champions League egari gutwara n'ibihembo biri individual nka za Ballon d'Or werazo mu Bwongereza nubwo bavuga ngo amarushanwa y'Iburayi niyo ari tageti ikomeye ariko ubona ko bashyize imbere imbaraga cyane mu gukorera amafaranga bategura ibirushwa amarushanwa menshi cyane mu bihugu byabo imbere aho byabaye ibibazo rutamo bagiye kuzajya bakina mu byizi na weekend noneho n'ikindi Champions League ya buri kwezi ubutuvuza tuva mu kwa munane kujya mu kwa gatanu buri kwezi harimo Champions League noneho biniyongereho harimo FA Cup harimo League Cup harimo na champion nuvuga ngo mu mibyizi na weekend na December na January hose nta kiruhuko amakipe azashira uzabureba ibyo abantu bose bari gupredictinga bavuga ngo amakipe ngo ngiye nizagitwara ngo Man City ngo nayisara ngo zabi ya mbere ngindi byabi kabiri nabonye baracyaguye cyane FIFA Club World Cup nabonye nayo nayo barayaguye nubwo nimwe ngo twavuga ariko rero tamu twiruka kwigeza kubiganiraho niba atari 2017 2016 kugeza kubivuga turi kuvuga amarushanwa ari kongera bigiye gutuma nta muntu uzonye nta mukinyi uzongera kuruhuka reko twigeze kukiganiraho icyo gihe ariko kurundi ruhande ngenda nabyemereje ni muri weekend no mu mibyizi barimo ariga na structure ya champion zo muri America za NBA kibazo iyi NBA irakubita igakina game eshatu mu cy'umweru ariko bakahagarika igihe kinini abantu bakaruhuka barimo kuzana mu mupira urabona bari barabaye abanebwe ariko ikibazo bakina nabo kuva mu kwa cumi bakagera mu kwa gatanu bakaruhuka bakabona igihe cyo kuruhuka nanone nicyo kibazo ariko aba ba football ntibazaruhuka kuko amakipe y'ibihugu harimo amakipe y'ibihugu reba nk'ubungubu reba rutamo uzi ko nka Afurika nubwo amavubi yacu tutari akusha amanda tugomba no kugira umwanya umunsi umwe tukazaganira ku kintu kijyanye n'amavubi neza ariko amavubi se sayo itsinda na ya mbere na ya kabiri na tuzagira umwanya wo kubiganira hari ku nge nta mu bintu byose nabonye umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ameze neza nge sawa ibintu byose nge sifite ikibazo ku mutoza sifite ikibazo cye mfite ikibazo ku bintu bijyanye n'imiti nibi twavugaga bya Ferwafa twanahereyeho nge ahantu ngirira ikibazo ku Mavubi n'abayobozi bakurikirana ikipe y'igihugu nabo nk'ibyo twavugaga ku makarabu wahereho babwira ibyo bagomba gukurikiza bavuga ati kubaka ikipe nziza byakagombye kuba bihagaze gutya na gutya rutamo kujya mu gikombe cya Afurika bisigaye byoroshye biteye agahinda kuntu byoroshye bikaba biri kutunanira nicyo kintu kimbabaza umutima jyewe
kumunyarwanda. Ah, none se ko badategura. Ntago bategura, nta objective nimwe. None se gutamo reka mubwire. Ibi bintu byose. Birambabaza, birambabaza. Na urumva no gutegura ni warabibonye jo mu mikino Olympics, urumva? Eh, ibihugu by'iburayi byaje byateguye. Urumva? Baba amaze imyaka wo bumva Olympics ngizaba mu myaka ine bo bakaba bari bize bategura abatlete bazajyayo muri iyo myaka ine cyane. Eh, ntabwo ira medali bayitwara ngo kubera ko gusaba biteguye umwaka umwe cyangwa ukwezi kumwe bibaho bana bagema babikubye baba bakoze cyo abatlete ubuzima baba buhagaritse tamureka nkubwire ni nk'ibyo twa kuvuga ngo amashanwa menshi rutamo uzi ko tugiye gukina kuva mu kwa 9 kugeza ejo ndi mu kwa 12 abakipe aramaze kumenya ajya mu gikombe cy'Afrika n'ubwo ngo tufite amezi atatu yo kwikarifia n'ubwo ngo journée ya buri journée ya FIFA ebyi n'ubwo ngo tuzakina match ebyiri jone mu kwezi kwa 9 dufite izindi byiri mu kwezi kwa 10 tukajya n'izindi journée ebyiri mu kwezi kwa 11 tugata tujya mu gikombe cy'Afrika match ya mbere turi muri Libya match ya kabiri tuta twakira Nigeria match ya gatatu I think tuko tukina na Benin double confrontation tugahita twakira Nigeria Kigali duta dusoza no tujya muri Nigeria twakira Libya dusoza tujye gukubita ukwakenda kwezwa n'ubwo ngo ubu urwanda rwo shatu kwatu dufite ikipe imeze neza tugata twikarifiye kigiye kubera iki rutamwa amakipe muri Afrika arimo kize urumva nkaya amakipe ya Benin izi za Libya zifite ibibazo rutamu gutega indege birirwa batega indege banyura mu biboga baryamye urumva uwo mwanya wose bari gutakaza muri iki gihe gitoye wateguye ikipe yabikomeye nakoresha n'abakinyi burayi kandi amashampiyona z'abakomeye bavakinye y'amashampiyona gitangira nta nubwo bashaka kwitanga aha rutamu ukintu hege hari niki nta muntu ubushaka gutakaza inamba nibwo ikipe bayaraguza abakinyi bashya eh champion nibwo gitangira ushora guhubuka wavunika ugasanga tayari namba barayikuryanye urwanda yabarushaka kujya muri kane kuri ritsinda turimo rirakinika rya Nigeria na Libya na Benin Benin twayikubita iyi Libya tukayiryamaho tukayikubita tukaba bakabiri tugata twikarifia reka twende Nigeria tuyireke ariko rutamo duteguye ikipe sibyo tukavuta tuti tugiye gutegura ikipe nziza tugategura indege kuko indege za konta hangaha indege za konta kubera iki tuzajya muri Libya rutamo uya reka nkubwire ikintu rega rutamo ibuka ikintu kimwe harimo iminsi mikeya kubera amarushanwa bare yegeranyije n'ibigiye gitoya aba bakinyi bacu nibahaguruka bagakoresha imi umva nkubwire rutamo nega matwi umve neza wibuke harimo gutega indege zigenda nubwo ngo tuzagera tujye muri Doha tugaruke escale tuzakora I Doha cyangwa muri Ethiopia izadutwara amasaha twongere tujye muri Libya twongere tugaruke tunyuri Doha twongere tugaruke bro uzakoresha amasaha 48 kugenda n'amasaha 48 kugaruka nta mwanya w'imyitozo urimo no gukodesha indege byo nakubwiraga ngo ikipe ejo bundi n'ari nta mafaranga ikipe rutamo ikipe izaba yiteguye neza igategura indege ikavuga ati ni straight forward muri Libya abakinyi bahita bagaruka mu myitozo duta twasa Nigeria nubwo ngo ugakina match abakinyi bahita bagaruka amasaha 10 akaba bamanze kugera I Kigali nyuma gukina match bakaryama bakaruhuka bakajya mu myitozo mu gihe izindi kipe zikoresha indege zazagiye zangarutse wowe uzaba urimo kuzenguruka mu uryamye mu bibuga by'indege utegereje indege kugeza I Kigali ya nubwo ngo imyiteguro igomba gutegurwa neza ikipe ikabiri ku murongo ibintu byose biteguye indege ihaguruka I Kigali igwa muri Libya igwa muri Libya igaruka ntabyo bazakora ubasanga bari kugura amatike y'indege amatike abantu bari muri federasiyo ni abantu basanzwe bazi by'umupira urumva nka vice president wa federasiyo na umunyamabanga mukuru wa federasiyo asohokanye n'amakipe inshuro nyinshi cyo ni by'indege arabizi urumva keretse mbibwira abantu badasanzwe bizuse nka kamarade wa mwigisha iki kuri ibyo byose igihe cyo gutegura igihe cy'ikipe yarasohokanye na APR imyaka n'imyaka nawe ibyo bintu byose byari ku mutwe barabizi ibyo ngibyo numva bihanza amaso bihanza amaso tuzabireba ejo bundi bazabikora ibyo ngibyo byo nako nakana mtoto cyane ahubwo no kuzamenya ikipe y'igihugu zaba yiteguye gute nawe iby'indege ndumva bitabakora ibyo ngibyo sinabonye abana n'ikigo n'ikipe ya advance paritegura ibyo bintu byose tuzareba ariko ko batoza baryanye mu bibuga abandi banyize bagiye nyitwa tuzarangwa mu kibuga ariko simpamye yuko kuzagera kuzagera kuri ibyo bibuga on time bizabananira uya kugerayo bazakina gukina bazakina ariko umwanya utakaza mu ngendo wakagombye kuba uwo mwanya abandi bari mu myitozo uri gutegura match kuri kira acu yutani iyi ekipe bazakina Nigeria barabanza Libya bahita bakina Nigeria I Kigali
mukwezi kwa cyende ejo bundi mukwezi kwa cyende ejo barakina muri Libya barakinera Libya bagaruka bahita bakinira ikigali Libya se ko nsigye narabonye nayo championnat yarakomeye utuzayishobora aha irakaze sinsigye mboni kura buri munyamahanga wese kizayibaza nihata kuko buri mukinyi wese ubungo sigye agiye gukina muri Libya banzari amafaranga menshi cyane are ubundi umuntu akagombye ahundi haruna nsi wararira Basani Martins igitegura cyishura ndakibuka gatekere yacu nzikipe yose uribuka ya Nigeria ba de mwingi na ba Basani Martins na ba yobo pamana se kigali ndayibuka tegeza amatsi zose narazire bagarari yesterday amahoro guhera mu 2000 match zose zikipe yugo narazirebye zose butamo dutegwa ikipe yacu biramba baza reka ngo niki niki kitunaniye kukijyamo iki butaha cyashoboka dutegwa ikipe neza birashoboka pira wa Afrika usigaye woroshye usigaye urumwe reka makipe barayongereye barayongereye nyine niyo mpamvu tutajyayo nicyo kintu kimbabaza ni gute tutari kujyayo kweri nuko ariko mudategura iki nta talent nyinshi mufite ege bihu bumwe muhangana nabyo byinshi bifite abakinyo kiri burayi kiri byo nokino niyo mpamvu twadukire gushyiraho umuyoboro uko bakinyi beza abanyarwanda tuwohereza hanze kandi urabona ko ikiza gihari ubu ngubu abakinyi benshi dufite muri championnat y'u Rwanda ubona ko bari no kuri level yo gukina hanze ikibazo ntago rero izi opportunities ubona baza n'abanyamahanga badashoboye mu Rwanda iyo tuza kuba dufite uburyo abantu bafata abanyarwanda bakabajyana hanze nta kibazo twagira ku ikipe y'igihugu reka nkubwire ikintu kindi ku mutima cyanambabaje kindi ejo bundi numve ngo urwanda rwatanze uburenganzira yuko bafata bamwe mu bakinyi bakaba babaha ibyangombwa bagakinira urwanda nje kumva ngo bafashe ngo rutayizamu wa Bugesera seriously rutamu narababaye naravuze ko uhaguha uburenganzira bwo igihugu kiguha uburenganzira bwo kugura umukinnyi byo kuzana umukinnyi ukomeye bro ukazana rutayizamu wa Bugesera udashaka gutsinda igitego wa Pere na Rayon Sports koko ngiye mu Faransa ko hari abana babiragura benshi rutamu wa mukinyi udashaka no gufunga badafite ikipe y'igihugu bakiniye bakaba ari bo bazana umwira umukinnyi uri amukinnyi ngo ni Elijah uda uri hano umukinnyi ni utegereje kuzajya gukina na Nigeria akayijegeza muri Nigeria koko iwabo azatitira uri hano utegereje kuzajya Cairo cyangwa kuri Mohamed wa gatanu Casablanca gahagarika Maroc ni babandi ugeze imbere ya stade yuzuye areba umwarabu ubwe akabira ibyuya akaranakora nawe uwo map ukabanza kumubwira ngo ukabanza kumuhumuriza ukamushakira umuganga umutherapist naravuze agatangira kumubwira ati humura rwose birashoboka kandi ariwe muntu warutegereje ibitego ugatangira kumubwira ati humura bajya gukinira muri zo club zabo bakaza gukina muri national team ibingibi birashoboka kusha naravuze aba bantu cyane ikipe zo muri Afurika yo muri East Africa zatsindwaga n'amakipe yo hanze kubera ubwoba niyo mpamvu nyinshi zakubitwaga igitego minota 10 ya mbere zinjiramo zifite ubwoba n'ubwa mbere zigiye gukinira kuri stade nini zirimo zirabona abakinnyi b'aba professional babahagaze imbere yaba ari umwara bakagucanaho umuriro minota 5 ya mbere igitego kikaba cyagiyemo bakabafatirana na bwa bwoba na ya panike gusa yo ku yuko bwa mbere yuko batarinda mu mukino nawo number 1 ukabona gatara karacanye urumva bakajya kumenyera bamaze gukubitwa nka bitatu match yarangiye shabana we nihe kipe yakundaga gukora ibyo bintu ariko na Barcelona yakundaga kubikora Barcelona ya bamenze na Xavi na Iniesta yabaguzi neza yuko ikipe kwanza zayitinye icumi ya mbere wabwa warangiye yabanzaga gufata umupira minota 5 ya mbere pa ikipe noneho igahita ijya kudefenda ako kanya Yeah. Pretty much yarangiraga mu minota 5. Nawe sawe barabanza bagafata umupira bakabanza gukubita tik tak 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 tak. Wewe wano ukabona scenario cyangwa mani ya isijya mwiza. Nawe sawe mu
5 gusa yise defender. baragutuma bakinnye kuko ukazana umukinnyi nkuri. Naravuze ko defender sasa nta kindi bagukoresha gasasa bakakwinjizamo Messi wacyagiye wacengaga na buri kintu cyose. Ariko torero ni ibyo ngivyo. Ikipe nyinshi zirabizi ko ikinisha abakinnyi b'abaroko. Baraza ko bafite pandiki bafite ubwoba. Iyo uhuye n'ikipe nzima rero ikukubita igitego mu minota 10 ya mbere. Iyo ukubise igitego nibwo ukanguka. Ukavuga reka tugerageze gukora iki? Gukina. Ukawufunguye umukino sasa match kabira rangi. Ikipe yacu rero ukabisa bagerageze pe. Bagerageze. Ubu batangiye neza batsinze South Africa. Eh, kalifikasyon za mondiale. It's okay. Ubu bafite confidence iri so high. Yeah. Eh? Ubu rero bashobora kugira gutya nka Libya maybe banganyije nayo ira Nigeria. Yaba osime batakiruka. Eh? Karwana nayo ku mahoro. Uretse Iwobi na n'uyu mutipe muri Atlanta. Ariko uyu mutipe gukizamane zitamugura. Aka ka Ademola Lukman. Eh? Umuhanga. Eh? Ko cyane namubonaga no muri Everton. Everton yarateye ubwoba. Everton ntuze ura mugabo yarayamuzanya yaramwikoreye neza muri Everton kari kameze neza ahubwo sinza amakipe abije bareba wa mugana. Oya rega buri Everton iveta z'abakinnyi. Aho z'abakinnyi na Karoncheruti yabaye muvetera muri Everton. Everton. Ariko Everton nena baranari ryamira baraga bibi Liverpool rabo. Media yayo. Media ntago ibiyoroherega. Nta muntu ugemera neza muri Everton. Narundi niho hasezerera umupira. Everton abanyamakuru ba Manchester United ntibakuvuga. Aba Liverpool bo bakwanga kubi. Baba bashaka kwimanuka. Urumva? Bonso uzamumve kuva kuri za Talk Sport kugera kuri za BBC. Sinzi impamvu atana mugarisha. Ntabwo Everton ntikundwa na media mu Bwongereza nta n'uwivugira n'umwe bana. Buri wese yashaka kuyimanura. Ariko kera ari komeye wana. Gye cya David Moyes. Eh yari meze neza. Irirwaniraho yirwanaho. Baraje bararangara iyo bamugarura ahitaje muri West Ham. None ndabona West Ham ari imeze neza. Uribuka yazanya Demora igihe yari ifite wa mutoza umwe uyu nguri gutoza ikipe cy'igihugu abaholandi aryamwita. Ndamwibuka Demora. Ronald Koeman. Ari muri nani ariko nawe yakishakisha kanafatisha neza forme ze. Ariko wasa nkaho yamaze kuba macuwa noneho ari muri system nziza uriya mutoza asa nkaho mukinisha neza. Uriya mutoza y'ikipe ya Atlanta ubona ko uriya musaza nawe ari umuhanga cyane. Gasperini. Irakwerikweri. Ira Demora. Uriya we amavuyo agomba kumwitegura. Uriya ni uzatuzonga. Ni nawe unakina mu Nigeria rego nureba neza. Ni wowe wenyine. Wowe na Iwobi. Ni wowe na Iwobi. Ni wowe wagenda bahinduranya impande. Yeah. Kabisa. So abunga bwo abantu bagomba kuzitondera nta bandi. Ah kabisa. Rutamu. Ebana, reka iyi parti ya mbere tuyirangiriza hangaha hanyuma ubwo nibigukundira urumva? Tuza komeza no ku munsi ukurikiyeho mu byukuri tuganire no kuri Premier League. Sha sante kabisa.